nabu uyu munsi ni batihani zabarimbura ataya sisire bone contrai irimo kumbwira ngo mu rukubo bamwisi nimbisubiramo ariko ijuru riri kubareba imana yacira rebana nga ntagirebo iyaduhaye amaso areba nayo irareba we iyaduhaye amatwi yumva nayo irumva we iyaduhaye amaboko afata nayo irafata we imana yambwiye ngo iraje kumugomero ije gukora kontorori do sansi resasewa irambwiye ngo iraje ije gufata mpira umurozi ni we wa mbere ije gufata uyu munsi yaba wari uzi icyaguhesha amahoro imana inyeretse izanye impumyi impumyi ikaba kabitarora ubu njye ndamutse ngukozeho kandi nakubonye yikorera cya gifu karaza saa cyenda gituri wanjye ni ubuhamya burebure nabanje kumubona ndamwihisha muri toyi ijwi rirambwira ngo sohoka rega niwe hajya muri ye nsohotse mbona icyo gifuka gituye ku muryango arambwira ati wandishije amarira menshi mu mutima ntagiye guhita mpumunigo rero kubera ko nakijirwa aziko ntararwana nawe ati ariko yesu arantegetse ngo nkugaburire imana iguhe umugisha cya gifuka turagiterura inzara urumva bya birayi bitatu yari yazimye ibirayi mbisutse mu nzu ngira ngo ndi kurota imana irambwira ngo si ibirayi gusa uyu mukeba wenda mukoresheje musabira umugisha ngo ahinga ahazeza nsaba umugisha wo kurinda umugabo we mbese ndamusengera isengesho numva rigeze mu ijuru ndamubwira nti sinzongera kukuriza rero narakijijwe ubu nzasenga isengesho rifata umugabo wawe ntazongere kuguta no kuguca inyuma inzara irandya nta murwaza mu kigeragezo muranyumvishe mu kigeragezo ntaki ubu mfatiwe ahangaha nabona bandwaza si byose we ntiwandwaza ra ndamutse ngiye kwa muganga ndwaye ntiwandwaza ariko mu kigeragezo nta murwaza ikigeragezo cyaje ari cyane umugabo washatse arakunanira iyo cyaje ari cyane umwana wabyaye gutera amabuye ikigeragezo cyaje ari cyane wakwitwa umurozi utaroga ikigeragezo cyaje ari cyane bakwita ikibazo kandi utari ikibazo nta murwaza hehe mfite amatangazo atanu nari umurozi ukora ibyo uzingira abakobwa iwabo utwara abana b'abanyeshuri ubwenge nabura uko amukora mu mutwe nkamucunga aho agiye kwiyogoshesha umusatsi nkawutwara nkawutonga amagambo ntiriwe mvuga kuko babarozi neretswe do bicaye mu bane bafunze hano harimo bane ubu ndabivuga muri arabwenge kuko naje mfite ngenderwaho y'imana yanyisuriye imana isaha ya saa cyenda ntawaroga ngo ageze hanje mwanyakiye ariko umurozi uri hano nataba utazaburya mbatangarize ngo umuntu amanika agati yicaye ariko yajya kukamanura agahagarara kandi ntangarize umuntu uza ataje gukizwa afite ibindi bimuzanye mubwire ngo zaburi nshya haleluya haleluya kandi imunyikiririza amina uyangana ndumva nshatse gusarara ariko data wa twese arahari hano hari abaruzi hari abakonikoni ariko hejuru y'imbaraga zabo hari imbaraga z'imana ntawaroga ngo ageze hanje mwanyakiye ariko umurozi uri hano nataba utazaburya mbatangarize ngo umuntu amanika agati yicaye ariko yajya gukamanura agahagarara kandi ntangarize umuntu uza ataje gukizwa afite ibindi bimuzanye mubwire ngo utaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi kuba witeka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ijambo ryarambwiye gusanga biringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa siyoni ngo ni umusozi utabasha kunyeganyezwa ahubwo waruhamye iteka ijambo ryarambwiye ngo kandi uko imisozi igose Yerusalemu niko uwiteka agose abantu be ijambo rigakomeza ngo nta muntu uzatugirira nabi nitugira ishaka ryo gukora ibyiza ubu hari abari hano bagize ishaka ryo gusenga iryo ni ishaka ry'ikintu cyiza ariko hari n'abakenyeye bakenyejwe no kuza gutumura ibyo bigishije reka mbabwire ngo tumeze nk'umusozi wa siyoni haleluya hejuru y'imbaraga zabo hari imbaraga z'imana muhumure abari bafite ikibazo cyo kurogwa ntacyo bazongera kudutwara kuko dufite ishaka ryo gukora ibyiza dufite ishaka ryo gusenga nimuzamurire yesu icyubahiro
ariko nongera mbwira abantu batarasenga bagiye gusengera ubu nje naje kuba icerekezo cyo gusenga reka manze nivuge harabinjiye nivuze amazina nitwa nyina w'umugisha Penina mvuka Musanze mu majyaruguru ndi umubyeyi w'abana bane ndi umukristo mu itorero rya DPR iringiri ndi umutangabuhamya nabibwiye ngo nari umudandaza magara ariko uyu munsi ndi umudandaza butumwa ni mu mpere Yesu icubahiro Yesu arashoboye turirimbana umuririmbyi wa magana ane uvuga ngo twebwe abasiganirwaho dutegekwa amen ubwo nimba utari gusiganwa birakureba nasaraye mumfungurire umfashe gufashwa ndi hano iwanyu ku mugomero ungurize ndi iwanyu nuzi wacu nzakwishura mumfungurire aho dutegekwa muririmbe n'imbaraga munezererwa imana tahamo urwa rurembo rwera n'ibirimo byose byubatswe n'izahabu zirabagirana urwa rurembo rwera aleluya n'ibirimo byose amashari Yeah.
n'izahabu siyangira na musige musigi kina mwisi bitasa ora yegurire yegu ire Yesu umwami wishuru impamvu ijambo ryarambwiye ngo umurimo wose werekeje amaboko ukorana umwete niyo mpamvu nateye haleluya ku byiciro byose ariko twari ku muririmbyi wa 400 uvuga ngo twebwe abasiganirwa birashoboka yuko bayiririmbye ukumva utayizi ariko nsubiyemo mu magambo uze guhitamo araririmba umuririmbyi aravuga ngo twebwe abasiganirwa aho dutegekwa aravuga ngo twiteguye ururembo kandi urwo rurembo tuzarutahamo aririmba refure aravuga ngo urwo rurembo rwera haleluya ngo nibintu birimo byose ngo byubatswe n'izahabu izahabu zirabagirana arangije yarari kudukumbuza ururembo nababwiye mu buhanuzi ko mwisi atari iwacu iwacu ni mwijuru hari igihe tuzirirwa mu isi ariko ntituyiraremo hari n'igihe tuzarara mu isi ariko ntituyirirwemo iyo umuntu ari umushitsi ahantu agira uko yitwara mureka tugira umwitwaro mu isi itari yacu twakwifata nk'abisi kandi tutari bo imana data twese dushoboze ku gitera cya kabiri aravuga ngo reka mbaganirire ibiri muri urwo rurembo ibiri muri rwo mumenye ibyiza byarwo mubyifuze namwe refura arakomeza ngo urwo rurembo rwera n'ibintu birimo byose ngo byubatswe n'izahabu zirabagirana icyampa nawe ukazarugeramo aririmba igitero cya gatatu aravuga ngo urupfu ntirubayo nimwumve ururembo turi gusiganirwa ariko abarozi batega amatwi ntibazagerayo kuri gatatu aravuga ngo urupfu ntirubayo nta no kunanirwa nta mbeho nta n'izuba nta ndwara nta byago nimumvugire ngamina mwisi tujya dupfusha mwisi tujya dukonja tukifubika mwisi urupfu rutugeraho mwisi turakora tukananirwa ariko ku gitero cya gatatu ibyiza by'uru rurembo haravuga ngo urupfu ntirubayo nta kunanirwa nta ndwara nta mbeho nta n'izuba tujya twicwa n'izuba tukifubika imana ishimwe kuri uru rurembo rwubatswe n'ibintu byiza haleluya haleluya refura arakomeza ngo urwo rurembo rwera uyu muririmbyi ndamukunda ngo n'ibintu birimo byose ngo byubatswe n'izahabu zirabagirana aririmba kane aravuga ngo udakijijwe wese nshuti ntega amatwi udakijijwe wese urwo rurembo ntago azarutahamo ngo kuko azahezwa hanze hamwe na satani ijambo ryarambwiye ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasinzi n'abasambanyi n'abasenga ibishushanyo n'abarozi n'abakunda kubesha kandi bakabikora ijambo ry'imana ni ukuri uyu muririmbyi arabishimangiye aravuze ngo udakijijwe wese ntago azatahayo ngo azahezwa hanze hamwe nande yemwe icyampa ntuzaruhira ubusa icyampa uyu munsi ukaba uwawe kandi umunyarwanda aravuze ngo iminsi iba myinshi ariko igahimwa n'umwe hari impamvu mpawe iyi ndirimbo mfite byinshi byo kuvuga ariko umwuka wera njeho ngo turirimbane tugera aha kuri kane kudakijijwe atazagerayo aririmba gatanu ni ikibazo uribaza ntabwo urakibaza penina kuvuga ni ukwanjye ariko guhindura ni ukw'imana arakomeje araririmbye kuri gatanu aravuze ngo mbese muri izo si zombi ni iyihe si uyisemo murimo kunyumva
Murizo si zombi wa mupapa we ni yihu hisemu. Murizo si zombi wa mumama we ni yihu hisemu. Murizo si zombi wa musore wa mukobwa we ni yihu hisemu. Izo si zombi mukecu, izo si zombi yewe musaza ni yihu hisemu. Arakubajije ngo mbese yisi zashonga ni uzahamamu. Ndiweho nahitamu. Urwa ruremba rwera. Nibirimo byose byubatswe n'izahabu. Izahabu zirabagirana. Imana yacu nishimwe. Aririmba gatanu amajije kubabwira ibyiza, amajije kuvuga batazagerayo. Aririmba gatandatu aravuga ngo musiga ibyino mu isi bitazahoraho. Nimurangiza mwiyagurire Yesu umwami w'ijuru. Nimumpere Yesu icubahiro abantu bumva bagiye kumwiyagurira, abantu bamwiyaguriye. Oh haleluya. Nari mpano yuko nategetswe birashoboka ko hari abantu babona umuvugabutumwa no guhanura nahanuye. Ndi umunyamasengesho, ndi umuvugabutumwa bwiza. Ibyo umwami Imana nshoboje byose ndabikora. Amina. Bikaba ngombwa ko umuntu ahagarara aha. Hari ababa baje ngo bakeneye ubuhanuzi, abandi baje kureba, abandi baje kuzimya, abandi baje kureba abavangirwa. Ariko umuntu akicara ati kandebe karajya guhanura agatitira. Ubu rero akanya ngezemo ntabwo ndatitira, sinanyagiwe, nta na malariya ndwaye. Igihe cyo gutitira ibititije abantu ni byinshi. Imana yacu itugirire neza. Ariko aravuze ngo musiga ibyino mu isi bitazahoraho. Nimurangiza mwiyagurire Yesu umwami w'ijuru. Nimumpere Yesu icubahiro. Ndi umubyeyi Yesu yarokoye urupfu rukomeye. Mama umbyara yari yarasenze, ninjiye mu buhamya. Amavi ye yarabaye nk'ay'ihene. Polisi zari zarafunze zarananiwe, ariko ndatangaje ngo ibidashobokera abantu kumana birashoboka. Tewa yuzuye umwuka mu gihe cye njya mukunda. Araririmba tewa ngo ahantu Yesu yadukuye, mu ruhande rwanjye ahantu Yesu yankuye. Ni waba w'inyamaswa hari mu butayu budatuwe, ndaje mbibabwire hari hegereye urupfu. Tewa arangije yuzura umwuka aravuga ngo uzikurinda Mana. Naho abarinzi barorera Imana yacu mudugudu yawurinda. Haleluya. Tewarongera araririmba aravuga ngo irizaba imbuto niri mungwa, aravuga ngo ndi yose ara mungwa, ariko irizaba imbuto rigasigara. Imana yacu nishimwe ngo bakaritoragura mu bihuha ariko rikazamera. Nimuyimpere icubahiro. Irashoboye nanga ntago ishoboye. Irashoboye nanje wari umudandaza amagara. Uyu munsi ndi kudandaza ubutumwa. Yesu arashoboye. Mutandeba gutya akakanwa kari kuvugira Imana. Narinzi gushira isoni inshuti. Waba uri hano uzi gushira isoni ariko ntiwandusha. Nashiraga isoni kurusha abazima n'abapfuye. Nari umushizi w'isoni uzi kuraza abagabo n'abanyina. Narinzi kuraza abagore n'abasi. Nashiraga isoni umuntu akiruka yikunkumura avuga ati hari ibitutsi birangendaho. Ariko ndashima Yesu akanwa kashiraga isoni kari kumuvugira. Haleluya. Yesu arashoboye. Birashoboka ko nawe amateka yawe yahinduka. Birashoboka ko umubabaro wawe wavamo ibyishimo. Muririmbye avuga ngo birashoboka kuba waba warunaniwe, ariko igihe kikagera ngo ukaruhuka ukibagirwa ngo neza neza ibyakwangirije. Ngo ariko bishobokera umuntu wizeye akihanganira ibimugerageza byatungukira no mu rugo rwiwe, akabwira ikigeragezo ngo wibeshe. Hahirwa ariko umuntu wihanganira ibintu bimugerageza. Haleluya. Ijambo ryarambwiye ngo namara kwemerwa azambikwa n'ikamba ry'ubugingo. Mama nawe ari mu bihanganye, njyewe namenye ubwenge nsanga iwacu bakijijwe. Papa ari umukuru w'itorero, mama ari umudiyakoni. Mvuka mu muryango w'abana icumi, ndi umwana wa gatanu. Papa yarasenze, mama arasenga, basengera umwanya ninjiyemo w'igitugu Satani yarantwaje, bageza ku rwego rwo guhinduka amavi yabo nk'ihene. Polisi zirafunga zirabinanirwa. Mama arasenga ku rwego yageze haba ikibazo muri karitsiye, nta ruhare yabigizemo. Mama ni umunyamasengesho. Hari igihe ngo cyageze ngitwajwe igitugu na Satani. Ibintu bikomeye yankoresheje ndaza kubibabwira. Ngira ubuhamya butwara amasaha 8 ariko ndabirezima. Ibyaha byose muzi bibaho ku isi narabikoze. Icyaha ntakoze ni icyaha cyo kuroga uburozi bwo gutamika no gucuragura. Ariko iyo Yesu atampa agakiza, ndahamya ko no gucuragura nari kuzacuragura.
ndahamya ko no gutamika nari kuzatamika ndashima Yesu wambabariye mama imana iramusangira mubwira iti rusi we mama wanje yitwa ki imana izanyarusi iramubwira iti humura guhape ni nagakiza simbi nani we ahubwo nuko isaha itaragera nange ndagira ngo nkubwire ngo ntaga ibinani we ahubwo nuko isaha itaragera isaha imana nigera isaha gutabara kuri ico ngico umaze imisu yihamagarira isaha nigera izakurengera haleluya mama yabaye ikibazo muri karitsi na ruhare yabigizemo yatambuka bati dore nyina w'indaya ariko uyu munsi mama wari nyina w'indaya uyu munsi ni nyina w'umuhanuzi ngera umpera Yesu icubahiro Yesu ajya ahindura amateka mama wagendaga buri wese amutungira agatoki uyu munsi agenda bamutungira agatoki bati uyu ni nyina wa mugore uyu ni nyina wa mugore utanga ubuhamya kuri cana Zaburi nca irembo ryera TV arabohora uyu ni nyina wa mugore izo mbuga nzibaho kubera imana ndashima Yesu uko abisanze katari kabisiga haleluya ndashima Yesu yuko naho yababaza umuntu igihe kiragera kamugirira imbabazi amina haleluya reka nangarize umuntu uri hano ufite ibimuruhije ndagira ngo nkubwire ngo utesha agaciro ibyo abantu bakuvuze urangize uhagaciro icyo imana yakuvuzeho ndagira ngo nkubwire ngo ihanganire igicuku tegereza igitondo inkoko yabika itabika ndatangaje ngo amahera sobuzaje ndagumurije ndakubwiye ngo kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga haleluya reka nguhumurize nkubwire ngo imana yacu yariyo yagukereje yije igihe kigeze iragutegera itinze kugutabara ariyo mwavuganye ikaramukije kugutabara imana igishiramo indishi z'akababaro imana igishiramo impoza marira haleluya ubu hari abatari kubyumva mu ndishize akababaro nanje ndi mubazi hawe na mama yarazi hawe nababajwe na satani gihe kirekire ariko uyu munsi ndi mu ndishi kwa Yesu yambabariye ibyaha nimwongera mu mumpera icubahiro ntago byari byoroshye nshuti umuririmbyi uzura umwuka aravuga ngo numara kwemera Yesu nk'umukiza wawe uhamye mu bandi byo yagukoreye Yesu naramwemeye naramwemeye ampindurira amateka nemeye kumukurikira arayahindura uyu munsi nambaye impeta kuko nta jambo imana ikivuga ngo rihere nambaye impeta kuko nta jambo imana ivuga ngo rihere abo nibwiye nkihagera nababwiye ngo nari umugore w'abagabo benshi ariko uyu munsi ndi umugore w'umugabo umwe izina ry'imana yacu nirihabwe icubahiro arashoboye se nanga ntagashoboye byavuye mu gusenga umuririmbyi uzura umwuka aravuga ngo ubuntu bw'imana butangaje w'ijana na gatanu aravuga ngo nibwo bwankuyeho imigozi aravuga ngo byavuye se kuki nta handi byavuye kugushaka ko imana yonyine yambohoye si uko nari mwiza habana mpa nanjye ndabiririmba n'ubuntu Yesu yangiriye Yesu yandokoye nari mpfuye rubi ibyo nibiba biciyeho nkumva ntabirengaho ariko ibya Yesu iyo mbivuze birarwana mba numva ari byinshi kimwe gisunika ikindi gisunika ikindi kuko Yesu yangiriye neza ngiye murebe uhagaze imbere yanyu Yesu yankijije umwuga w'uburaya uburaya natangiye gukora ndi umwana w'imyaka 14 satana ntwaza igitugu ankuye mu rugo rwa gikristo nkuko nabibabwiye Yesu yampaye agakiza ngeze ku rwego rwo gusambana n'abagabo 10 ku munsi iyo babonekaga murumva nari indaya 100% nari indaya 100% nari indaya yayindi byemera ku buryo niyo hagombaga kuza umuntu akambwira ati nandike icapa cy'ukuri indaya ugifata ujye ukigendana numvaga nagifatisha amaboko yombi ariko Yesu arandeba andindira muri ibyo byaha arareba asanga bikwiriye kumpa agakiza kuko yarazi ko naha ku mugomero nzahakandagira nimwongere mu mpera Yesu icubahiro arashoboye se nanga ntagashoboye iyi niyo utabivuga nje navuga ngo arashoboye maze umfashe gufashwa mbisubiyemo ngo ngurize ndi hano iwanyu n'uzi wacu nzakwishura nutanafashwa birakureba nje ndafashwa ku giti canje naje kwijajabira we naje kwicira inshuro y'ubugingo rusake barayibajije bati mbese rusake ni ukubera iki buri gihe ugiye kubikubanza gukubita amababa rusake iravuga iti mba ndi kugira ngo mbyiyumvemo haleluya ndashaka kugira ngo mbabwire ngo mubibemo kandi bibarimo
mubibemo ibi bintu by'Imana bibarimo. Undi nawe ni agatekerezo nanga se ni akantu gasa naho aragahugura abantu nanga inyunganizi baramutekera. Bamajije gutekera umuntu bateguye ibyo guteka, barangije aravuga ati se ko dushobora kumutekera ibyatarya. Begera uwo muntu bati se ko twari duteguye kugutekera ubugari, tugutekera ubugari bungana iki? Ati biraterwa n'isosi. Ubwo rero uyu munsi nanje kugira ngo ngabure ibyo nateguye biraterwa namwe. Haleluya, haleluya. Nunkurura ubwo nanje ndakurura mvuga ibyo umwuka mbwiye, ubundi ndaza gukurura nitahira. Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo abwirwa benshi ariko akumva beneyo. Aravuga ngo nta nduru ivugira ku musozi ubusa, igiti kigwira uwagisanze, udahari igiti ntikimugwira. Mana amahoro itugirire neza. Ubu hari abantu baracyabaguza tangira avuga ati we ati runaka yasibye ati yaza kumva. Hari abantu bateye gutyo akumva hari uwakagombye kuba harakumva. Nshuti iturize wumve wowe, kuko ari wowe Yesu yashimye ko wumva. Ibyawe nibi kandi uyu munsi ni wowe wawe. Ahari hari icyo Yesu ashaka gukora ku buzima bwawe, wumva ari wowe. Hari n'abandi baba mu nzu y'Imana, ubu ndimo kubahanurira, ndimo kubabwiriramo. Akaba mu nzu y'Imana ariko akaba ari nk'umuntu ufana. Abafana ni mubabona bafana amakipe se. Umuntu yavuga ikintu akareba ko mugenzi ari ku ruhande ku mutima ati mumbwirire, ati muhe, ati muhe, ati mubwire, nyamara nawe ndi kukubwira. Wamutungura urutoki ize iye ine ziri kukureba. Amina, haleluya. Nibereye mu buhamya. Ariko numara kwemera Yesu nk'umukiza wawe, uhamye mu bandi ibyo yagukoreye. Yanyijije ubwo buraya ndamushima. Nari n'umurozi. Si ubwa mbere mwiyumvishirije umuntu utanga ubuhamya ko yari umurozi ahari. Benshi bajya babivuga ariko akaba yabyaturira mugenzi w'umwe nanga babiri, ariko njye njya mbivuga. Kuko ubu ngubu namajije kurega Satani, natandukanye nawe, namusubije ibye, kuko nshaka kujya mu ijuru. Nari umurozi we, waba uri hano uroga ariko ntiwaroga ngo ugeze ahanje. Njyewe nari umurozi w'uburyo bwinshi. Nari umurozi uroga nzingira abakobwa iwabo, nkabatera uruzingo niyo waba uri mwiza usa na Bikira Mariya, ariko naguhagurukiye, narakurogaga, ukazapfa ntawongeye kukubaza izina. Nari umurozi uroga abana b'abanyeshuri, abakuru n'abatoya. Hari buryo cyo umutoya namukoraga mu mutwe, nkamutonga amagambo. Ubwenge bw'umwana nkabutwara, yabaga uwa mbere nkamugira uwa nyuma. Ubwo sinari umurozi se, ntusinzire kitakujyana. Kanguka yawe uri gusinzira we, abandi be kuzura umwuka ngo wuzure ibitotsi. Kanguka, Yesu ari kuguhamagara. Nari umurozi do, nakwambiye ndabarahiye, nari umurozi. Ariko nari umurozi mfite abankorera, nari umukozi w'abarozi, ariko uyu munsi ndi umukozi w'Imana. Nimwongere mu mbere Yesu icyubahiro. Haleluya, arashoboye Yesu. Mwongere mu muhereze icyubahiro. Nari umurozi ukora ibyo, uzingira abakobwa iwabo, utwara abana b'abanyeshuri ubwenge, nabura uko amukora mu mutwe, nkamucunga hagiye kwiyogoshesha umusatsi, nkawutwara, nkawutonga amagambo ntiriwe mvuga, kuko babarozi neretswe. Do bicaye mu bane bafunze, hano harimo bane. Ubu ndabivuga muri arabwenge, kuko naje mfite ngenderwaho y'Imana. Yanyisuriye Imana isaha ya saa cyenda, irambwira ngo ejo urajya ku mugomero, ariko ugende wambaye imbaraga kandi ubwiza abantu ukuri. Nubwo ari inzu y'abagome, ubabwire. Irambwira ngo ndangurure ko nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ngo nongere mvuge ngariko nimwanga mukagoma, inkota y'Uwiteka izabarya. Akanwa kuwiteka niko kabivuze. Haleluya. Nta murozi waroga ngo ageze ahanje. Natongaga umutsatsi amagambo nawutwitse, nkavuga amagambo 12 ntiriwe mvuga, kuko impamvu ntayavuga abo barozi bari hano. Kandi nagira ngo ndi gutanga ubuhamya naho ndi tica ndi kubigisha kuroga. Ubwo rero uwari uyabanguye atangiye kuvuga ati umurozi warogagaje kubivuga, dore ubu hari abari batangiye kuyatega. Do mfite ngenderwaho y'Imana, nta kintu nagutangariza, gusa umenya kutaroga ngo ugeze ahanje. Nari umurozi uroga imirima kutera,
naroga gumuntu muri mawe yihingiye imbuto nziza y'indobanure y'ibirayi ndatanga urugero ku birayi kuko ari byo byari wacu mu Kinigi mu majaruguru yateye imbuto ashobora gusaruramo imifuka icumi iyo babaga bampaye misiyo ngakandagira muri uwo murima ngashyiramo amazi y'ahantu ntavuze n'umuyonga waho ntavuze namara kunaga ibyo bintu mu murima we umuntu wari kuzasarura imifuka icumi y'ibirayi ibiro byinshi yasaruraga ni ibiro mirongo itanu nabwo byarwaye imvunja hari ukuntu ibirayi birwara imvunja bigahagikiranya umurima nkawutera kurumba iyo wagiraga umwaku rero nkagukandagirira mu murima uri wa muntu ry'icacumi n'amaturo uri wa muntu utazi gukorera imana uri wa muntu weza imyaka ukayijya ukayirangiza bakazahinga iyindi ukarama ukugize umwaku ngakandagiramo nogeragamo uburimiro kwaga uburimiro ni ugukora ikintu kibi umurima narawurogaga ku buryo n'izo mvunja utazongera kuzisarura ariko reka mbabwire hari ubwoko butarogeka iyo nakandagiraga mu murima wawe utanga umuganura uzi kwakira abashyitsi ubu ntavuga gutyo ngo bavuge ngo ubwatangiye kwisabira ntawe naziye kwitikeye hari umuntu uzi uburyo nageze hasi ntihagira ushyira agatoki hejuru avuga ati nje nategeye penino nje nasanwe n'imana kandi ndi kuri misiyo yayo iyo rero nakugereraga mu murima rata uzi guherekeza uzi kwakira abashyitsi uzi kwambika bambaye ubusa uzi gutanga umuganura ku cacumi n'amaturo utabigerura mwaramuka ngezemo uwo murima narawurogaga ahubwo aho kurumbukera kurushaho murumva ko dufite itandukaniro hari ubwoko butarogeka haleluya ndaza kubibabwira neza rimwe ukuntu naroze ariko nkaroga umuntu utarogeka ukuntu imbaraga z'imana zamfatiye kwa pasiteri nambaye ubusa uteranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi nari nararoze ariko ndoga umuntu utarogeka ninde wavuma uwo imana itavumye ubu nta kindi ndi kubabwira ni icyerekezo cyo gusenga nta kindi cyakurengera mu mirima nta kindi cyakurengera ku bana nta kindi cyarengera umugabo wawe nta kindi cyarengera umugore wawe usibye kugira gute ni ugusenga mbabwire ngo ibigirwamana ni ubusa imana rurema niyo ikomeye hari ababona bikomeye ariko turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe hari abantu babona bikomeye bakayoboka iy'abapfumu yo mbatangarize ko iby'abapfu biribwa n'abapfumu nanjye nabagiyemo ndaza kubabwira uko naho byangendekeye nakoreye satani ariko uyu munsi ndashima Yesu ko ndi umukozi we ndabyibutse nimwongere mu mpera Yesu icubahiro Dawidi yuzura umwuka aravuga ngo nibutse iminsi ya kera iminsi ya kera ndi uwo muroze iminsi ya kera ndi umusambanyi iminsi ya kera ndi umumaji nibutse iminsi ya kera Yesu nkuramburiye amaboko Yesu aguhereza umugisha nibutse iminsi ya kera ndamburira Yesu amaboko nimumvugire ngo amina iminsi ya kera we niyo naje kuvuga iminsi ya kera niyo naje kubwira abanyamugomero Yesu arashoboye nanga ntagashoboye nari umurozi uroga ibishimbo kwakunda umuntu ahinga ibishimbo igihe kikagera agasarura akarunda mu mbuga agahura nanekaga urugo bantungiye agatoki abarozi njye narabakoreraga nk'uko ukoresha umukozi mu rugo nanga mu murima nanga kuri botiki nari umukozi w'abarozi narabakoreraga bakampemba ubu se muragira ngo naba narakoreye abarozi n'igihe cyo gukorera imana ngasirita ibirenge niyo mpamvu mwabonye nakubise dorukasi mu mugongo umwana w'amezi cumi n'atanu nkamukubita mu mugongo nkambuka intara zigera muri eshatu haba ndi mu ntara ya kane ni umuhamagaro we ijambo ryarambwiye ngo uwababariwe byinshi akunda cyane kandi nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa bugiye kwiraho umuntu atakibasha gukora nimumvugire ngo amina nari umurozi nakoraga mu gihuriro cy'ibishimbo nkabiyora ibishimbo nkabitonga amagambo mu mutima wenda narivugishaga ntimbuto ni nziza iyo nyirayo yabaga hari ari guhura nanga nkamucunga agiye mu nzu hari uburyo kinabihuhaga nkabitonga amagambo navuze kubera impamvu y'abarozi bateranye hari abantu bari kwabatari koze ubukoko pe nina ntiyavangiwe bibiliya yarambwiye ngo tureke urukungu rukurane n'amasaka ariko iherezo ruzagira gute ruzacibwa ruzarobanurwa impamvu nyir'umurima ataranduye urukungu yararebye asanga narurandura n'amasaka arabigenderamo aravuga ati ntitureke urukungu rukurane n'amasaka amasaka namara kwera urukungu ruzasigara rwonyine nanga se uzi gushishoza azarandura urukungu rutandukanye n'amasaka icyo mvuga umwuka abumvishe haleluya
nabwiye abantu ngo mumenye ko inyoni zose atari inyange ibyera byose si amata ibishashagirana si zahabu ibitukuye byose si inyama uwo muntu wari untumye kuroga pasiteri yari umudiyakoni usengeye ntabwo ndi gusebanya yari umudiyakoni usengeye uba mu nzu y'imana anyemerera ibihumbi 200 amavansa y'ibihumbi 40 arambwira ati 120 nzari guheje genda undogere pasiteri ndahaguruka nambaye buri nk'uko navutse nzi ngo ndamuroga nsanga n'ubwoko butarogeka icyo nari nyivuze ku bari bari kundondora kandi ubu mfite umwuka w'imana mpagaze ahangaha bari kwa ngo burango yaje gusebanya ngo yaje kugira ngo nimba dufite abashitsi ngo bumve ko no munsi w'imana baroga bararoga nyine bararoga ariko aho baciye bazani naho bazaca bagenda reka mbabwire ngo bari kubu bamwise ariko mwijuru bari kubarewe nta kintu cyahishwa kitazahishurwa imana yacu ireba urushishwe rw'umukara mu rutare rw'umukara mu ijoro ry'umukara irambwiye ngo nongera mvuga ngo itarababariye ab'i Sodoma n'i Gomora nabo uyu munsi nibatihane izabarimbura ataya sisire bone contraire irimo kumbwira ngo mu rukubu wa mwisi nimba isubiramo ariko ijuru riri kubareba imana yacu irareba ntanga ntago ireba iyaduhaye amaso areba nayo irareba we iyaduhaye amatwi yumva nayo irumva we iyaduhaye amaboko afata nayo irafata we imana yambwiye ngo iraje kumugomero ije gukora kontorori do sansi resasewa irambwiye ngo iraje ije gufata mpira umurozi ni we wa mbere ije gufata uyu munsi yaba wari uzi icyaguhesha amahoro imana inyeretse izanye impumyi impumyi ikaba kabitarora ubu njye ndamutse ngukozeho kandi nakubonye wavuga uti buriya ba muntu ngiye agatoki hari abantu banzi wenda kuri telefone kuri izi mbuga ariko batari bakambonye mbona nkubone ubu njya ngukozeho polisi izahagera ariko iyo mpumyi izaba ifite icyangombwa cy'uko itabona kandi abantu bamwe aresita yabona kontrajezi iyi ni nirebo iyi izaba ifite icyemezo cy'uko itabona bazayishorera igenda iwawe izaba itunga agatoki uzavuga nimba ariyo ibizanye kandi itabona umva iki ni ikimenyetso izafata uwa mbere uwa kabiri nawe natareberaho nawe izamufata kandi izabagira akabarori ye irimo kumbwira ngo nimvuge ngo rya jambo zaburiya 55:16 urabikora ikakwihorera ukibwira yuko ihwanye nawe ariko ngo izaguhana kandi iraje uyu mwaka itangiranye nawe iraje kubishyira ku murongo uko bikurikirana aho uri haba ari muri korari ibyo ukora byose iraje kubishyira ku murongo uko bikurikirana yaba wari uzi icyaguhesha amahoro ni uko nimwumva ijwi ry'imana ntimwinangire umutima hareruya hareruya iyo mpumyi izaza birashoboka ko waba wari ufite amakuru ko bayitumiye ariko ubundi izanwe n'uwo murozi iyo mpumyi izaza nimuvuge ngo izaza hashira ameza 2 hashira 3 nimuvuge ngo izaza imana irimo kumbwira ngo bamwe muri mwe uwo muntu impumyi izakoraho namwe muzaba mubizi mubifitiye ibimenyetso namwe bamwe murabazi kandi ntimugire ngo baroga hano mu nzu y'imana gusa hanze barabazengereje ariko reka mbabwire aho ubutunzi buri niho n'umujura aza ntabwo umujura yakora ikosa reka twebwe turi ubutunzi abaje gusenga by'ukuri muri ubutunzi umujura ntiyakora ikosa niko imana iri kumbwira ngo nimba aho urwo rugero umujura ntiyarimo inzu atanetsemo kompiyuta atanetsemo intebe nziza umujura arimo inzu ari uko yanetse ikirimo si byose rero natwe urumva turi ubutunzi satani n'abo barozi umujura n'abo barozi baba nyine baduhiga ariko hejuru y'imbaraga zabo hari imbaraga z'ikintu turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe njye nari umurozi uwo ibishimbo nkabihuha wari kugosora ibiro 200 ibiro byinshi wagosoraga do ni ukuri ni ibiro 20 ku bishimbo ho narebagaho ibaze kuba wari kugosora imifuka 2 ukagosora ibiro 20 ngahagarara nkarankumva nyir'ibishimbo ari kuvuga atari we hayigamana ibi bishimbo se bigiye ko nari mpuye ibishimbo byinshi ibi bishimbo bigiye na openi nayakozemo
uyu munsi hari penina wa kera atari njewe mutagira ngo narakijijwe n'abandi barozi barakizwa kandi naha mberetswe atarabi wacu abarozi barahari ariko na nyirumurimo arahari haleluya reka nkubwira ngo imana itagutanze ntacu umurozi yagutwara komera bwira umutima ngo tuze nabarabara rabacuraguri wawe bwira umutima ngo tuza yesu aje gusezerera umunyabibi yesu agiye kumutsembaho arambwiye ngo mpanure ngo ntazongera kunyura iwawe ukundi haleluya ntazongera kunyura mu byawe nabonye abarozi baroga abantu gushamirana n'abakoresha mu kazi ufite umuvandimwe uhora guhamagara kubwira ati byaranze abandi baradepoje barakabura burya abarozi babageze habona abanyabibi reka mbabwire umurozi yakuziye mu buzima umunyabibi yarakwinjira uyu munsi rukuryana n'uwo mwashakanye ndaje mbaho ubuhamya n'ukuntu nabarogaga abagore n'abagabo haroga umukazana na nyirabukwe haroga umwana na nyina ngateza umwiryane mu muryango ibingibi muhura nabyo barabiroga hari uburwayi bwiza nari kwari n'ubwo baturoga kuko umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo utakwambuye aragukerereza hari igihe umuntu avuga atari ko ibyo wabihindoga namugize ute wamugize ute se nyine aragira ngo uhagarike umutima ugurishe utwawe wiruka uje kubaza abapfumu ariko rata ntuzabaze umupfumu uzabaze yesu yesu ni umupfumu urenze abandi bapfumu iyo yagutereye inzuzi ntizagwa ku ruhande haleluya nari umurozi uroga abantu amaguru bya bintu biryana ugakandagira ukagira ngo ukandagiye amahwa ukagenda uri kuninagira gutya nyine wumva biri kujomba nzi kuroga ibintu biryana mu mavi nzi kuroga cyane ku gitsina gore ibintu bizamuka bikagera mu mwanya w'ibanga igihe cyo kubaka urugo ukumva reka da nari umurozi utera uburyane wakwishima ukishima no mu isoko nari umurozi uroga abagore n'abakobwa icyo bita kanseri yo muri nyababyeyi nkayikoherereza nkagutonga amagambo uyu munsi hari impamvu nababwiye ngo umuntu utaritonga amaraso ya yesu birakomeye abarozi benshi ntibagitamika umurozi asigaye yiyicaririwe bamenye ko iyo badutamitse twirutsa tunywa n'indi miti bikanyanyagira ubu basigaye biyicarira iwabo umurozi akagutonga amagambo kajya kumva ukumva umugongo urakindutse kumva agatuza n'ibitugu wagira ngo uhetse urusyo bameze uko hano barimo barwaye ariko turasenga uyu munsi nimumvugire ngo amina usibye ko umurozi we sindamusengera nunahaguruka ahubwo izo abandi bari barwaye zirakomeka zirakomeka uyu munsi imana yambwiye kontorori do sante kandi naramutse inyemereye nagufata mpiri nababwira bagakinga nkaguheka amapyisi sitarapi ni resire kontorari ni resire impaye woda impaye woda nanga se uburenganzira nagufata nagufata tukagendana nanjye nkabikwereka n'ubwo ndora kandi niyo gereza nayinjiramo namajije gutangaza ibyo mbwiye nta kibazo naho tuzahagera amina ndi umurozi we ubu hari uwafashe umwanzuro yenda gupfa ari kuvuga ati yo batinze gusohoka ubiterata yego ubijugunye ubijugunye kuko nta mahoro y'umunyabyaha ijambo ryarambwiye ngo umutima umenetse ushenjaguwe ngo uwo nguwo uwiteka ntazawusuzugura ratubite namubona afata wowe nturimo kuko warangije kwemera ko utageze ahanjye kubaha uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka nari umurozi uroga abagore n'abakobwa iyo kanseri umuntu akajya kubagwa atagiye kubyara nari nzi kuroga umugongo nkohereza imbaraga bita ihembe rikanyibira urudodo rwo ku mwambaro runaka w'umuntu bantumye urwo rudodo nkaruzirika ku gati kumye nkarutonga amagambo 12 navuze mwiherera nka kuvuga mu mazina yombi burya umuntu ukuroga arakuzi umwanzi ntago akuri kure ahubwo akuri ku ruhande ariko yesu ari kumbwira ngo abaje kubarwanirira haleluya kakadodo namara kugahagika kuri kagati nkazingirijeho nkakuvuga amazina yombi ngahita ngacamo kabiri reka mvuge ijambo rimwe mvuze rimwe mu yo nakoreshaga 11 utayazi ntiwaroga kuko bisaba kuyatondekanya kandi gari mu mutima ntuyazi cokoze uyu munsi sinyabitse ngo nzongere ndoge
narabiretse sinzabyongera mpamvu Imana yambwiye ngo nje mvuga ngira ibyo nsigaza yarambwiye ngo iyo twicaye gutya muvuga butumwa ahagurutse hari abantu baba bateze amatwi impurugero ku mugore nagiye kuvuga ubutumwa ibusumba burasera igisenyi ntanga ubuhamya nawe dusohotse yari umudiyakoni arankurikira ati ndumva hari uzi kuroga mu konti kabisa ati harya ubu warakijijwe ni cyane mfite mucya wanje wanzengereje anyatsa umugabo imyaka 17 kandi Imana yambwiye ko izatanga agakiza ikangarurira umugabo none ahubwo kugira ngo bikunde biba bibikurushaho ati ndashaka kugwa 150,000 avance warangiza ukanyihera imiti nanga sukampamagariza inkuba nk'uko wazikubitishaga abantu ntayimukubita atagapfa kuko aranzengereje mubwira amaga kandi uwa nawe nari nabwirije ahari ubwo murumva Imana ibitampaye ngenderwaho ra iransanga irambwira iti ibyo uriya mugore akubwiye urabyumvishe ni yego urabona ugiye ubivuga byose utabigisha kuroga si ni yego irambwira ngo vuga usigane umwana w'umunyarwanda haleluya uyu mugore akimara kubimbwira ngo amubwira nti narabiretse sinzabyongera mbikoze byananya na Yesu arambwira ati ariko Yesu uvugisha aya matama abiri uramuzi Yesu kubwira ngo urari ukaburara ibyo yambwiye byo nibyo Yesu kubwira ngo uramba yoro ufite batayikuba imbe bikayirya Yesu kubwira ngo akwishuriye ubukode bakagusohora nibuka ko nanje bijya bimbaho Yesu kubwira ngo aguhaye agaciro abari kukagwa bakagutesha agaciro ahubwo arambwira ati wimuvugisha amatama abiri yemera ko umuntu aburara ati none ngo 150,000 warihanye nanje binyigishe ndimukorere nanje nzihana nk'uko wihana mubwira amagambo ari muri Petero wa kabiri ibica bibiri umurongo wa 20 ijambo rivuga ngo nimba kumenya neza Yesu nk'umwami n'umukiza byaraduteye guhunga tukava mu by'isi byonone niko ijambo rivuga ngo igihe kikagera bya bindi twavuyemo ngo tukongera kubijyamo bikatwizingitiranyirizaho ngo bikatuneshe ngo ibyanyuma ngo bizarusha ibya mbere kuba bibi ndari musomero ijambo nirirambwira ngo icyajaga kuba cyiza nuko ntari kumenya inzira y'agakiza uko ameje ijambo riravuga ngo uwamenye inzira y'agakiza akayivamo ngo azaba abaye nk'imbwa ijambo riravuga ngo imbwa isubiye kubirutsa ibyayo n'ingurube yuhagiwe isubiye kwivuruguta mu byondo ndavuga ntumva ingurube we subira nivurugute mu byondo n'inkwigisha kuroga ubwo nanje tayari turuba tubamufatanya ca ndabandoze si byose ninsubiraho no gusambaneje umuntu azampa 5 nongere ndyame hariye ndamubwira ntago ndabimbwa ngo nsubire kubirutse sindabingurube ngo nsubire kwivuruguta arambwira tabarokora ukina nabo ushobora no kuvuga ubutumwa ntibagwerekeze ngo baguhe n'itiki kugeza ntinzagenza amaguru ati ugiye guhera uyu munsi kubera kunyumva uyu busa ni nanjye wagombaga kuguherekeza sinda guherekeza nta n'uwurahamagara ninje wagutumiye ndetse ni nanje bahaye itike urahamagara nde ti n'uwahamagara ndavuga kuri umutekamutwe ko nayiguhaye ukabura uguhakana ti ngogenza ibirenge ibaza guturuka Brussels igisenyi ku kivu ukagera mu kinigi nari kugerayo ubwo ni satani wari umukoresheje kugira numva urugendo n'ukuri nani noti 100 nari mfite ni numva urugendo ari runini wenda mwemerere mubesha muhe n'ibitari byo kuko yaraye kuvuga ati ubwo suwaro zarabuta ni narabutaye ni umunsi hari ababivuga bati shaka akaba itwende karoga ariko karoga kagahinduka umwe yari nka sherege abandi bakancira imigani ngo ubundi singahanyereye haruma haruma iyo Yesu ahumukije umuntu aratambuka haleluya arambwira ati ndabizi urabifite arega bime ntinarabiretse ati ngawagenza amaguru mbwira Yesu nini weho wanzanye Brussels hano hariya nini ku ruganda rw'inzoga n'iki Brussels murahabona ni weho wanzanye aha ku musozi wa busumba bimubwira ndi muri toyi ngize ubwo bagukuntu ndi bugenza amaguru uburamitike kuko ari weho naje gukorera mbivugira mu mutima umudiyakoni ati ntago urampa imiti ngo nikize umwanzi ntiwapi ngo bayi aransezera mva nkangera ku muhanda nkireba inyuma ngo ndeka arangaruka mbona ntambuwe ntandagira n'igitsi we iyi nzira ni inzira ifunganye kuyinyuramo ni ukwiyemeza kuyinyuramo ni uguharamagara kuyinyuramo ntago ari ugukina
ariko iyi nzira yindi mvuga ni inzira yo kwera haleluya abanduye imitima ntibazayicamo ariko ngo abagenzi naho baba ari abaswa oya iyi nzira ntibazayiyoba haleluya inzira yo kwera njye nabwiye imana ngo nzarinda ubwera bwanjye nzarinda ubwera bwanjye naho mwijuru haturuka itangazo rivuga ko Yesu atazagaruka sinzava mu byo nizeye Yobo yarandikishije aravuga ngo gukiranuka kwanje ndagukomeje. Ni Imana harakoreye Satani narasibye. Naho napfa nzapfa nyiringiye. Icyama nawe ukagira iki cyifuzo. Ukazarinda upfa utikuyeho kuba inyangamugayo. Mani gushoboze. Abasinziriye nimukanguke. Abasinziriye nimukanguke. Haleluya. We aka kanya turimo nako gusinzira. Kandi ubu hari abantu baze ngo ndi muri disikuru. Ndi mu buhamya. Haleluya! Umugore ararenga nange ndagenda. Ndagenda. Wari umunsi wa kabiri narindi kuri uwo mudugudu naharaye ndahirirwa. Ngomba gutaha mu gicamunsi. Ndagenda isaha ya saa saba hari no ku cumweru. Niho nahagurutse aho ngaho. Ndagenda umujyi wose ndagenda ngeze mu nzira Imana ibona ko namaramaje yari yampaye nimero yati niwumva ubyemeye umbwire mfate n'akamoto nangatagise ivatiri ubundi amafaranga nyakuzanire ntibyanje hari byose nari mfite uwo muntu yari atwajwe igitugu na Satani ndagira ngo babwire ngo imbata yicaha bafata umujura mu isoko barimo kumukubita nawe agakora mu mufuka kuba ari kunyigana imbata yicaha Hitinye ko wawundi yibye bakaba ari kumukubita ko nawe nibamubona baramukubita ndavuga ku mbata yicaha n'ubu munozi irimo nshobora gutanga ubu buhamya ejo akagenda kongera agasamba na kongera karoga Yesu atugirire neza Yesu arashoboye nanga ntagashoboye ngeze ahantu ndenze umujyi murabona abantu bazi igisenyi kuri gereza niho nari ngeze mu masaha hafi ya saa kumi n'imwe n'igice imodoka ya nyuma ndumva ko yari iri hafi gusohoka muri gare numva telefone irasonye nditaba mbona iyo nimero sinyizi nawe Yesu arabirebye ko namaramaje haleluya ubu hari ukuntu njya mbona Imana mw'abantu umwe we mundebe inyuma ari umuntu utanzi ntiyagira ngo ndi umuntu ukora mu biro si wagira ariko n'ubundi nkora mu biro ndi umukozi w'Imana haleluya nkorera umugabo utambura nkorera umugabo uhemba neza nuko sinzi uko abigenze nanjye nkabona mbaye uko uri kubona ndiho ni ukuberayo haleluya umuntu aramamagara ati Yesu ashimwe mukozi w'Imana yimbazwe atumeze ute ni ndaho ndashima Imana ati aturakomeye nti mu minsi isize yabateraniye iwacu ati umukozi ampamagara sinzi ibyo ambwira ku mwana wari ugize ikibazo ati ngenda tudasuhukanyije ati ariko hari uko umwuka yari yantegetse telefoni ni nziza ati nuko nakomeje kukuzirikana ati kandi haciye ukwezi ati none amazi numvaga ndi bukugurire umwuka ntegetse ko nyaguha uba muri mobayiro mane nti nuko ndahagarara iruhande rw'umuhanda ndasirimba hari nareba nimba ari igihumba aramananga nimba ari bibiri nti Yesu we iyo ukereje umuntu uramutegera haleluya ati reka nzanyohereze mu minota nk'itanu numva ngo diririri message ndebye mobayiro mane nsanga ibihumbi mirongo itatu na bitanu haleluya kandi ni ukuri amakuru nari mfite uwo mudugudu nari mazeho kabiri byari ibihumbi cumi na bitanu Yesu ankubira kabiri Petero abaza Yesu ngo Yesu twebwe twagukurikiye tugasiga ibyacu n'abacu harya uzaduhemba iki Yesu akusubiza Petero mu magambo yajanishije aravuga ngo abasize ibyabo abagize ibyo biyima bakankurikira Yesu asubiza Petero ngo bakiri mu isi nzabakubira inshuro ijana ibaza inshuro ijana kongera gukuba ko haleluya n'ukurikira Yesu wo ufite ibyo wasize azagukubira kandi kigeretse kuri ibyo abwira Petero ngo nzaguha n'ikamba ry'ubugingo Imana yacu ishimwe igikuba nkayibona ikigirira umuntu neza Imana mbabwire ko agakiza iyo kaza kuba kagurwa nta muntu wari kuzakangurisha iyo umwana w'umuntu aza kuba ababarira nta muntu wari kuzambabarira ariko ndashima Yesu wambabariye ni mu mumpera icubahiro nahise mbona imodoka
nteye nk'izindi ntambwe itanu mbona imodoka neza batugiye ni Musanze baticaramo nicaramo ndiha amafaranga agenwe kuko urugendo ne naruciyemo kabiri ngenda nusu uyu mwuka iyi gukereje iragutegera haleluya haleluya yitinze kugutabara ikaramukije Imana ishiramo indishiza akababaro ngera mu rugo mfite n'umuceri abana nari nabasigiye umukecuru duturanye nawe ufite ubuzima bwo gupfundikanya nsanga tate nawe haruka Imana yabigenje nuko muhe ibihumbi icumi ngaho tate ntago buriya Imana yampaye njya ngira ubusambo genda wansigaraniye abana waransengeye Yesu yampaye umugisha nanje 20 hafi na bitatu mbikubita ku mufuka Yesu rero naramubonye bitari iby'amagambo kandi umuntu rwose uzamaramaza kucaha akavuga ati kindagisezereye azabona ukuboko kw'Imana nari umurozi utera abantu ubumuga ubwo impamvu nari nsimbutsaho n'abantu bavugaga ko nta bantu baba mu nzu y'Imana ngo baroge nari mbahaye urugero kuri uwo mudiyako n'ingarutse inyuma kugira batavuga bati si bintu atubwira ko bidahuye si byose ndogo ubumuga bwo kubabara gatuza n'ibitugu ugahora wumva umuntu ngo ahetse urusyo hano haremeye haremeye nzi kuroga ico bita paralize kwa kundi mubona abantu baba barapfuye akaguru n'akaboko bagenda guke nabyo nari nzi kubiroga umuririmbyi wa 204 yuzuye umwuka araririmba aravuga ngo kwaka ingabo za satani zigize gute aravuga ngo zirakomeye aravuga ngo tudafite umwami Yesu izo ngabo zaduhindura ariko aravuga ngo twega bakurikiye umucunguzi tumutumbire twizeye ubutware kandi refure Yesu araririmba aririmbira abagenzi ati ndaje nimukomere kandi kumwe namwe ninde wabashobora nuko uru kumwe na Yesu ntacu umurozi yagutwara uru kumwe na Yesu rwa rugashaka gusenya ntiyarusenya itorero ry'Imana ryubatse ku rutare rero naha amarembo y'ikuzimu yazi kuka ntaga zarishobora ndabwira abantu bahagurutswa no kuri gushe yuko ryubatswe ku rutare amen haleluya nari umurozi uroga amaso y'uburyo buni ya maso aryoherera ugakuba ya maso azengamo ibintu by'amarira ya maso azamo ibintu byihirika nk'imisenyi ya maso ureba ukabona hari igihu kigukingiriza nari nzi kuroga amaso ariko ndashima Yesu ko uyu munsi ndi uwa mbere mu basengera abarwayi haleluya nari umurozi uroga indwara y'amatwi rimwe na rimwe ukumva mu matwi ngo propa kumva ikintu kirakubise injereri ziravuze nta bantu bari hano bijya bibaho burya atari Yesu umuroza bahagurutse ngo akwica amatwi nzi kuroga ikintu bita amenyo hari amenyo abantu benshi barwara bakirukira kwa muganga batasenze bakabibwira muganga bakasama agashiramo ipensa agakura iyiryo ry'inyana baga nari kuroze iyo bari gukuraga wahitaga urwara tayari umutwe udakira wa mutwe uhora uhondagura hari n'abarwaye imitwe batarigeze barwara amenyo nari nzi kuroga umutwe ukubita impondesho nzi kuroga umutwe ukubita amaso agahuma nzi kuroga umutwe ukurya nk'imvuvu kishima ku rwego utakwitaga igitambaro nk'uko twiteze ku buryo umusatsi wose wogoshesha kugira ujye ubona uko ushima nzi kuroga wa mutwe ushima ivura igatumuka nk'imvuvu nari umutekinisiye mu kuroga Pawulo arandika ngo amaze kwakira umukiza ibyarindamo yanje byampindukiye igihombo kubwo kunguka Kristo nari nzi kuroga abakobwa nkoresheje amaraso y'agasamunyiga nagahigaga mu bihuru mu buvumu agasimba nakabona nk'agaca umutwe ngafata icupa ringana na litiro nabaga nagendanye nkagacurikamo igihimba nkagakamura amaraso n'amazi bikakavamo narangiza nkicara nkakabaga muza gahato satani yari yarantwaje inyama zakoza mu nda nkazipfunyika nazo nabaga mfite komande y'abazi intumye nabaga mfite icuma gityaye ndibuka bagishe mfite igiti kirekire kirimo imisumari ibiri ndibwicisha agasamunyiga mfite itoroshi cyagiyinze mfite imiti nanywaga nyitangira kwinjira ubuvumo iyo miti bari barayinguriye ngo ajye anywa kugira ngo nukirwe nagendaga mpunahuna imbwa mu gihuru nkashira y'amazuru mu buvumo ngashira ariko Yesu we wandokoye nari mpfuye rubi nakwitura ikimurengezi
yaga samunyiga kampumuriraga nagendaga bwombe bwombe nshinza mano na yasiti micaginze pinga itanyi nkubitura umuri kaba n'urumuri kagatangira kwisanza nyine gashakaho kanyura nanje ubwo nagendaga nkegera nkamanika cagiti kirimo imisuma y'ibiri ngakubita sinahushwaga nakubita mu mbavu nakubita mu bitugu ngakubitaho icico cako kiri kwa kundi kari gusamba ngo kiyaka imisumari nagendaga nsindagira cagiti nkegera abatakazi n'agasimba kanuka niyimbwe kishe imara icumweri kinuka imbwa yahize ikica gasamunyiga igucaho ukabimenya ako gasimba kararwana gatera n'inzara najyaga mu buvuma ntikanze ko nagahushaka kanyirukankana nari igiharamagara ntabwo naba narashishikaye nkorera satani ngo ninkorera imana nsirite ibirenge ndakomeje mu rugendo rwanjye mwongera mu mpera yesu icubahiro wandokora urupfu rukomeye ako gasamunyiga amaraso yako narayagurishaga nagiraga abakiriya mu bakirisitu n'abapagani tureka urukungu rukurane n'amasaka mbese ya marikerezo ruzarobanurwa agacupa k'amaraso yako agasamunyiga kano kavamo gereserine nakagurishaga 30,000 niyo muntu babaga bamuroza agasamunyiga umugabo yageraga mu rugo agatangira kumva icumba cy'uburiri bwe kiranuka akumva umugore amuciyeho n'agasamunyiga kajya atangira ati ubu nuko iteranira ari bake hari uwashyira akaboko hejuru ati byambayeho burya bakuroza agasamunyiga usibye amaraso ya yesu yagukuraho uwo munuko burya bakuroza icangiro umukobwa umuroza ntungiye agatoki ati ndogera naragendaga nkamuhobera covid itaraza uguhobera n'abarabiciye niyo tubikoze duhita dukora kuri sanitize tugakaraba nanga tukajya hara kuri robini tugakaraba amazi n'isabune kera bagihoberana rero narabibatsindagiraga ibyo birozi buriya narinzi guhoberana nta n'urukundo mfite umugore nkamuha imisaya yombi ibiganza nabisize amaraso y'agasamunyiga ngahita amuha imisaya nkamutonga y'amagambo 12 ndavuga umukobwa niyo wabaga uri mwiza nakwitumye bampaye misiyo narayagusigaga nabaga nayisize aha mu misaya nayisize ibiganza byombi narangiza nkayisiga ku gahari nkayisiga mu gatuza aho turi buhuze umubiri hose narangiza nkaguhobera sinavugaga ngo yesu ashimwe kuko ntari nagakijijwe umuntu kurambuye amaboko agiye kuguhobera rero ntiwamusubiza inyuma kera ntitwaramukanyagasi ariko ubu naje kuguha icyerekezo cyo gusenga nibinavaho ibya covid bikaba ngombwa ko dusubira mu buzima bwo gusuhuzanya ujye witonga amaraso ya yesu ugiye kuguhobera ataragukoraho uyitonge ari nawe ugiye guhobera umuntu ujye kumuhobera nanga kumusuhuza wayitonze kugira ngo naba yisize izo mbaraga zisanga witonze amaraso ya yesu navuze ngo nimba abarozi badutonga amaraso y'udusamunyiga bakadutonga amagufa y'imbwa z'inkazi ngo duhore turyana ndagira ngo nkubwire ngo nawe witonge amaraso ya yesu nahaga umukobwa imisaya umwe nkaho ukubita hirya kumwe bahoberana undi nkaho ukubita hino imbere n'inyuma ngahita mvugira mu mutima y'amagambo 12 ariko reka mvuga 2 icumi utayazi ntiwamuroga ngo bikunde ngahita mpobera nkavuga ngo uko agasamunyiga kangwa aba ariko umuntu wese azakwanga imbere n'inyuma urumva namuhobeye imbere n'inyuma hari abantu basuhuzanya bagakora ibintu batazi nigeze kubona abasitari baterwa no kuramukanya bagahondana imitwe hari n'abarokore bashobora kubikora batazi ibyo ari byo guhondana imitwe kuri uyu muntu asuhuza undi bagahoberana akazana umutwe gutya yari sinye yo kugira ngo yayandi n'isiza aha wundi niwo haba igikundiro kugira ngo uzakubona uruhanga rwawe akigukubita amaso hajya kwanga nayasigaga abantu bafite akazi bakirukanwa nayatongaga umugore n'umugabo bagashwana nayatongaga umusore n'inkumi bakanduranya nari umurozi ariko ndashima yesu ko yankijije mwongere mu mpera icubahiro urumva icyerekezo cyo gusenga ikintu cyakurengera ni ugusenga uramenya utazabona hari imbaraga mu zo navuze zakugezeho ngo umpamagare ngo umbwire ngo yewe ngo bya bindi mwakoreshaga ngo se ubu ngo nta kuntu wanshakira umuti ngo ukawusengera njyewe umuti wanjye ni isengesho ibindi birenzeho ni icyaha ndi umunyamasengesho cyakoze nuterwa ukumva ufite intege nke uzampamagare ku manywa na nijoro mba ndi maso kuko nabaye maso nkorera satani ubu mundebe basinjya nsinzira ndi umutabazi
umukoga w'isate yaririmbye indirimbo y'ijana n'umunani aravuga ati ngende umukristo nzahora ndiwe mu bihe byose nanga ibintu byose nzageza kugupfa ndi umukristo wo mu mutima we icyama abantu bari hano bakaba abakristo badahindurwa n'ibihe ibihe bihindutse n'abantu barahinduka imana ibarinda guhindurwa n'ibihe si byose ibihe byahinduka bakuroza ukumva ko penina waruzi imiti ashobora kukurogora reka da icanje ni ugusenga cokoze numpa icyifuzo nzagusengera kandi nukura abantu bari hafi na kure mu gihugu cy'u Rwanda no hanze ibihugu bitandukanye Afurika na Amerika bajya bampamagara bambwira bati dufite ibyifuzo nk'abasengera ntago ndi umusatuzi sinjya mvuga ngo nshirire amafaranga kuri telefoni ngo manze nke muri ibibazo rwose uzampamagara nzamwitaba Yesu afite ahaca akantabara amina nari umurozi ubwo ndagira ngo mari impungenge wumva ko wenda yampamagara nkajya mu biciro ntabyo igiciro ni amaraso Yesu yamviriye igiciro ni imbabazi Imana yangiriye haleluya niyo yambabari yarega gusengera abantu n'ibyanje iyo utanansanze yo mu rugo ndamugira umunyamasengesho bita uw'Imana ikunda pureye kubambonye kuri zaburi nca n'umwana nishe yanga gupfa nkuramo inda ye ifite igihe kingana n'amezi atatu mu imiti inganya n'ibihumbi bigera muri 200 inda yanga kuvamo birangira mubyara afite ibiro 400 yewe ni bugande nagiye yo biranga yarengeye Brahe izakurengera hari cagusigarije ikareti kwari ukugira ngo utunganye ibyo utatunganije uwo mwana iyo nsuye ugasanga ntariyo hari icyifuzo kikuzanye arakubwira ati pfukama ngusengere iri muri mamiri no muri njewe kandi mu makuru mfite Brahe yasenze birakoreka kurenza nje amina haleluya yararirimbye aravuga ngo hari ibanga abana b'Imana tugendana kuri zaburi nshara hari aririmba Brezile yaradusuye akorana n'uyu mukozi w'Imana mubona waje gukamera ariko iki naco ni icubahiro cy'Imana haleluya ni mu mpera Yesu icubahiro yari yarabivuze Imana nimwongere muzamura icubahiro we abadafite ishari nimumvugire ngamina Brezile yaradusuye Brahe na musaza we Samu barabaririmbira isi yose yakiriye indirimbo abana banje baririmbye kaho umwana nyina arira ntiyumve Imana yo yumva kandi gatabara haleluya barongeye barandirimbira indirimbo bahereyeho kuririmba ivuga ngo hari ibanga abana b'Imana tugendana ibanga ritaragashe ko kuri Nyirangarama ibanga ritari yataje abakungu barata ibanga ry'umwuka wera Imana yatwihereye haleluya bararirimbye abana banje ngo abantu banejejwe no kubaka ibipangu ngo abandi banejejwe no kugura amaparado imodoka ngo iyi viziyo bayiririmbye muri venti venti ngo abantu barimo gusiganwa baririmba venti venti ngo ariko umuntu utari mu mwuka afite igihombo amina iyo wuzuye umwuka ibibazo birashira niko baririmbye watamira ikijumba ukabyibuha warya umushogoro ukarenza uwariye inyama ariko utari mu mwuka afite igihombo iyo utari mu mwuka urarurumba ukifuza inyama n'amafaranga ufite wumva ahubwo uba werekeye iyo wuzuye umwuka ibibazo birashira nimumvugire ngamina ibanga abana b'Imana tugendana ritaragashe ko kuri Nyirangarama Nyirangarama ni kwa Sina Gerard ni umukire wishiriye hariya navuga ko ari resitora nanga se kampani igabura iyo ufite ayawe imodoka irahagarara caba ari ikigori yaba ari burushete biterwa no kumufuka yaba ari mucomi kirayi cokeje mbese yaba ari keke yaba ari sambusa imodoka nabonye itahagarara na interinasiyonali izindi arijanse zose zirahagarara iyo ufite ayawe rero uragenda abakozi baba bahari ukabaha amafaranga bakaguha icyo ushaka twebwe ibanga tugendana saa ku gasha ko kuri Nyirangarama agasha niji nanga si ibindi bintu si etaje abakungu barata si parado ni ibanga ry'umwuka wera Imana yatwihereye haleluya nubwo ari njyewe uri kuvuga ariko ndafashijwe wuzure umwuka wera ibibazo bizashira kandi nababwiye ngo uko Yesu abisanze sikabisiga Yesu ajya ahindura amateka abantu bagahindura amagambo ijambo ryarambwiye ngo Imana yacu naho yababaza umuntu igihe kirajya rikamugirira ibambe Yesu nashimwe Imana yangiriye neza nigeze kuyibona ndi mu buhamya
na butanzu kugoka ubabamenyeye bazi ko mvuga njiri yangaruka mvuga nsimbuka ariko nahanuye mu mwuka wo gutuza maze imyaka ibiri n'igice nyijijwe nigeze kurwara inzara inzara irandya nta murwaza mu kigeragezo muranyumvishe mu kigeragezo ntaki ubu mfati wahangaha nabona abandwaza si byose we ni wandwazara ndamutse ngiye kwa muganga ndwaye ni wandwaza ariko mu kigeragezo nta murwaza ikigeragezo caje ari cyane umugabo washatse arakunanira iya caje ari cyane umwana wabyaye gutera amabuye ikigeragezo caje ari cyane wakwitwa umurozi utaroga ikigeragezo caje ari cyane bakwita ikibazo kandi utari ikibazo nta murwaza hehe mfite amatangazo atanu nahawe n'umwuka nyamaranye imyaka icyenda nyatangaza maze imyaka cumi n'umwe nyijijwe natangiye kuvuga ubutumwa maze imyaka itatu mu gakiza urumva nta mwana uvuka ngo ahita agenda si byose aya matangazo aravuga ngo ndongeye nyasubiyemo itangazo rya mbere riravuga ngo umuntu uri gusoroma ibimusumba niyihanganira ibimutokoza itangazo rya kabiri ririmo kuvuga ngo igiti kirimo imbuto ntigishobora kuburamo imijugujugu n'amabuye itangazo rya gatatu riravuga ngo nta murwaza mu kigeragezo itangazo rya kane riravuga ngo ntiyaguhanagura ayo utarize itangazo rya gatanu riravuga ngo imana ibabarira icyaha ariko ingaruka ukazirengera mu kigeragezo nta murwaza si mwabyumvise usorama ibimusumba yihanganira ibimutokoza niryo rya kane irya gatanu riravuga ngo ibabarira icyaha ingaruka ukagira gute ukazirengera iyo uri gusorama itunda nanga voka nanga ikindi kintu kigusumba iyo hari ibikuguye mu jisho urabyihanganira ukitokora si ibyo usorama ibimusumba yihanganira ibimutokoza nanga susarura nanga susoroma mu binyarwanda mwumva amen nta murwaza mu kigeragezo mwabyumvise igiti kirimo imbuto nticaburamo imijugujugu n'amabuye ndashaka kakantu ngo mukumve iyo umwana yararamye mu giti akabonamo imbuto ntanze urugero rwumvikana igiti cyaba icyabo kitaba icyabo atoragura ibuye agateramo nimba ari ironji nimba ari umwembe nimba ari icyo ari cyo cyose avoka atera ibuye hehe ariko turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe atera ibuye hehe mwe kuko yakibonyemo iki aramutse atabonyemo imbuto yateramo ibuye umwana atera ibuye hari n'abantu bakuru babikora atabonye igiti kigera yagakoresha ibuye ibuye ryahujwe akavuna umujugujugu agaterayo kuko akeneye iki umuntu imana yavuzeho n'abameze nk'icyo giti kirimo imbuto uko kitaburamo imijugujugu n'amabuye niko utazabura ibikugerageza turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe arega ndahanuye haleluya haleluya imana ibafashe kwihanganira imijugujugu n'amabuye imijugujugu yaba amagambo imijugujugu yaba kwangwa n'imiryango imijugujugu yaba kudepoza ukabura akazi kandi warize imijugujugu yaba kubura ubwenge kandi warabuharaniye imijugujugu n'amabuye ni byinshi ndavuze ngo umuntu imana yavuzeho ni nk'icyo giti kirimo imbuto uko kitaburamo imijugujugu n'amabuye niko utabura ibikugerageza ijambo ryarambwiye haleluya ngo hahirwe umuntu wihanganira ibintu bimugerageza uwo nguwo namara kwemerwa azambikwa n'ikamba ry'ubugingo imana nishimwe ihanganira igicuku tegereza igitondo ndatangaje ngo inkoko yabika itabika ariko amaherezo buzacya ndongeye nsubiyemo nimukanguke abasinziriye we kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga haleluya ntiyaguhanagura ayo utarize kane bivuga ngo umanzurire ariko ayo warize uzayahozwa umwana atarize ntiwamuha ibere iyo wonsa umwana atarize ntiwamubwira ngo ihorere birashoboka se banzurire ariko ayo warize uzayahozwa irambwiye ngo ntangaze ngo naho byarenga inkombe ibibazo ntabwo bizarenga ijambo imana yavuze haleluya haleluya ariko mwampera yesu icyubahiro icyubahiro ni icy'imana humura ubwo burwayi araje kugukiza
Itangazo rya gatanu riravuga ngo ibabarira icyaha ndimo kubisobanura ngo utabyitiranya ariko irya mbere nushaka urigira irya kabiri itangazo rya kabiri nushaka urigira irya gatatu uyasubiremo kubyumva ariko irya gatanu ryo nturihindure riravuga ngo ibabarira icyaha iritangazo ariko ingaruko kazirengera ubumaze imyaka cumi n'umwe nkijijwe nubwo Brazil yambujije ngo ntari ingaruka z'ibyambura nazo ati gihumura Yesu yarakubabariye nibyo yarambabariye ariko nshuti ndacarwana n'ingaruka kuko ibyaha nakoze ni byinshi uyu munsi haramarira nanje ndi kurira kubarankurikirana kuri zaburi nca batari bazi ko mpari kuri iyo cano ku gice cya gatatu cy'ubuhamya uza gukurikirana wumve ko nanje uyu munsi haramarira ndi kurira simbivugiye aha kubera impamvu wafite telefone ubikurikirane ndavuze ngo ibabarira icyaha ariko ingaruka ukazirengera imana yababariye dawidi mbese muri make ntaravuga ingaruka z'icyaha kuri dawidi umenya ngo ibyaha ntubikora ari byinshi niko ingaruka zizaba nyinshi kandi wumvise ko mu kigeragezo nta murwaza wenda uragerageza n'ibyo wikururiye simbizi ariko Yesu akurengere imana yababariye dawidi ngo dawidi yari mu nzu yo hejuru ngo arangije araranganya amaso mu baturage be amaso yengagwa kuri Betisheba mukawuriya ngo yari arimo gukaraba Dawidi arangije aramubenguka aterwa na marari ndavuga ku itangazo rya gatanu ry'ingaruka zica Dawidi ngamutumaho ntanze urugero ku ijambo ngo amajije gutuma kuri Betisheba mukawuriya uriya yari yaragiye ku rugamba ngo uwo mukawuriya ageze kwa Dawidi uwo Betisheba ngo Dawidi aramusambanya arangije amutera inda Betisheba yisubiririwe abaza iminsi ye y'abagore abona byahuriyemo nk'amatwi n'amabinga arangije atuma kuri Dawidi aramubwira ati burya wanteye inda Dawidi ngo yumva agize ubwoba yumva birakomeye yikomanga mu gatuza atirishano ndari kwiza he mu gihugu Dawidi arangije ashaka gutsibanganya ibimenyetso akora icyaha kigeretse ku kindi ngo arangije aravuga ati ubu ntakundi nabikora muri we yigira inama nk'iyo uri kwigira ariko ibabarira icyaha ingaruka ukazirengera ngo atuma kuri Uriya Dawidi yandikira umugaba w'ingabo ngo aramubwira ngo nyoherereza Uriya niko ijambo rimbwira nyamara Dawidi simbabazi yari afitiye Uriya ahubwo yagiraga ngo namara kugiwe akubaka urugo n'umugore we mbivuze muri iyo mvugo iyo nda ihita yitirirwa ko ari umugabo we ariko Uriya yari ari mu mwuka w'imana ngo caraziraga gusiga abandi ku rugamba ugataha ageze kwa Dawidi abimubwira avuga ati nubwo ari wowe utanze iryo tegeko ariko sinjayo abandi bari ku rugamba ngo yiraranira n'abagaragu Dawidi abona kicyo yagambiriye agize gutata kigezeho reka nkubwire ko ntacayishwe kitazahishurwa nabivuze ko Imana ireba urushishi rw'umukara mu rutare rw'umukara mu ijoro ry'iki ry'umukara irareba sinanga ntago irebe ibyo Dawidi yakoze yari yabibonye nibyo yari yibwiye mu mutima wa yongorera yari yabyumvisha Imana Uriya aramurahira asize agatoki ku izozi n'inshuro ya kabiri aramurahira inshuro ya gatatu Dawidi ararakara ngo arangije yandikira umugaba w'ingabo urwo rwandiko aruteraho kashi arufunga na garafeze aruhereza Uriya ati ngaho nari nguha akaruhuko none warabyanze akira urwandiko runjanire isubirire ku rugamba ngo muri urwo rwandiko n'icyaha kigeretse ku kindi navuze yari yanditsemo Dawidi ngo uyu Uriya mumuhane mumushire imbere aho urugamba rukomeye bamwice ariko nyamara Dawidi nubwo yakoraga ibyo yari afite umutima uca bugufi yari azi gusaba Imana imbabazi cyampa nawe ugaca bugufi mu mutima Imana iracicaye ku ntebe y'imbabazi haleluya haleluya Imana ikugirire neza mwuka wera murondosa gusange mwuka wera wemeza ibyaha gusange uru rwandiko Uriya ararutwara aruhereje umugaba w'ingabo ararusoma yubahiriza icyo Dawidi yanditse arangije ashira Uriya imbere urugamba rukomeye baramwica Dawidi arangije atunga Betisheba Imana irarakara ingaruka z'icyaha ziratangira umwana yabyaranye na Dawidi na Uriya Pirito na Betisheba ntago yabayeho ingaruka z'icyaha ziratangira birakomeza kuri Dawidi
urumva uwo mwana ntiyabayeho Dawidi ngo yanarasenze bigera ku rwego abwira Imana ati mbabarira umwana ntapfe birangira apfuye kuko zari ingaruka zica Yesu arakora nanga ntagakora arakora ingaruka zica zirakomeza Imana irangije iravuga iti ntago Dawidi nabimutunguza iyo hagurutse umuhanuzi Natani nkuko nanjye yampagurukije mu majaruguru arega ubu ndi umuhanuzi nimumvugire ngamina nimuvuga ngo ni umuhanuzi nyamara ndi umuhanuzi ndi guhanura uko nategetswe ihagurutsa Natani nkuko yampagurukije burya yanze kugutungurana na bya bindi ukora yagize ngo iguhe amakuru kwa rundi wabikoraga ariko uyu munsi wabitaye ari we njewe Yesu arakora Natani aragenda agendana mesaje y'Imana yinjira kwa Dawidi agezeyo aramubwira ati nje kukubwira ikintu kimbabaje candiriye umutima ati ndaremerewe Dawidi ngo yagiraga guca bugufi no kubaha aramubwira ati ni igiki kibashije kukuremereza umutima Natani Natani ahita abivuga yihuse aravuga ati ni umuntu w'umukire wari ufite amasho y'inka wari ufite intama wari ufite ingamiya wari ufite indogobe ngo ajya abivuga no mu mibare kuko yaragiye mu migani bitewe n'ici Imana yamubwiye ndagira ngo abahanuzi tuba abanyabwenge nka Natani we kujya ubisukiraho ngaho ngo nikubwira ngo uyu ni umurozi ngo uhita usimbuka ujya umanza uyisaba ibimenyetso byashoboka ko wavugira mu migani w'ubutaka buta wihana ubusambanya akihana Natani agendera muri ngenderwaho y'Imana haleluya abwira Dawidi ati uwo muntu yaretse kubaga inka ze ngo abage mu ntama ze atarangije yarasuwe n'abashitsi ataragenda ntatafashe mu byanga bazimanire atahubwo afata agatama nimwumva ubwenge ati kumukene kakanyagazi kahoraga mu gituza cye ati yakabaza arakabazimanira Dawidi ati ye ati none iryo shano ninde warikoze Natani arongera abisubiramo kugira ngo mve ko Dawidi hararaza kuzominga kumva ko ariwe bari kubwira ariko byari ibintu bizimije nuko Natani yabivuze kuko Imana yari imubwiye uramutse ubivuze ko yasambanye yakwica kuko abo yishe si bakeya iramubwira ngo ubivuge mu mugani naca bugufi ndamubabarira ariko hari ibindi ndakubwira ukamubwira Dawidi ati uwo muntu yabikoze Natani ati yabikoze Dawidi atangiye guhamagara abasirikare Natani ati oya burya ni wowe Dawidi ati karabaye noneho ni njewe nabikoreye hehe ati ni wowe wasambanyije Betisheba urangije wicisha n'umugabo we Uriya none Imana irambwiye Dawidi we ngo ninze nkubwire ngo inkota ntizava mu rugo rwawe wabikoreye mu rwihisho ngo ariko igihe kirageze bigiye kuja ku mugaragaro Dawidi barapfukamye ati yo araboroga ati nimbabarire Natani aramubwira ati irambwiye ngo irakubabariye ariko ingaruka zica uzazirengera ingaruka rero zirometse mwana aragiye ingaruka zica cha Dawidi nyamara nshuti wawe unteze amatwi nimba utihemukira uruguhemukira uwo wabyaye ingaruka zomeka abana ba Dawidi abahungu be babiri umwe bita Munoni n'undi bita Busoromu abo bahungu badukwaho n'umwuka nk'uwa se Amunoni agasambanya mushiki we Tamari Abusoromu agasambanya abagore ba se byari byoroshe se oya nimunsubize byari byoroshe ibaze kubura umugabo ugasanga umwana arahangaye nyina nanga se nyina wabo urumva kitari ikibazo urumva iyo ngaruka yicaye itararemereye Dawidi kugira ngo ube warabyaye umuhungu usanga ari gusambanya mushiki we Imana itugirire neza ibabarira icyari ko ingaruka ukagira gute ukazirengera ibyabaye kuri Dawidi nawe ntutihana bizakubaho yaramubwiye ngo nkubabariye icyaha ariko ingaruka uzagira gute uzagira gute yemwe nsubiza ntago ari wendi kubwira ufite ugutwi niyumvica umwuka ari kubwira itorero Yesu atugirire neza narindi mu buhamya bw'ibyo bintu nakoze byuko ibabarira icyaha ingaruka umuntu akazirengera nababwiye hari ingo nyinshi nasenye hari abana benshi nabujije ubwenge mu bana banje harimo umwe w'umuhungu urumva nanjye mfite ibyo gusengera cokoze ntanamusengeye hari abo nsengera nabo bakansengera imfura yanjye yitwa Itanga Ishaka Samu agize imyaka 15 atangiye wa 16 abo bangana bari mu wa kabiri sogonderi ariko haracari mu wa kane primeri urumva ingaruka zicaha Imana yarambwiye ngo nubwo nakubabari ariko nawe hari ibyo nzagusigira bizagutera gusenga ubu uyu munsi mbandira
harigemba nabuze ubushobozi bw'inifomo nkabona imana irayimpaye namubwira ntambara atari koma koko ubu ndajya kwicarana na ba runaka mu wa kane nakabaye ndi mu wa kabiri ati mbabarira ati imana iguhe amafaranga uzanyigishe mekanike ati nje kwiga ubwenge rekada ati nzi gusoma no kwandika ibintu byarantorotse ati kwiga ntago biri murumva ni ingaruka zicaha nanje imana iturinde ingaruka imana igarukiriza aho ngaho ariko amagambo akomeye ari mu byahishuriwe Yohana ibice bitatu murongo wa karindwi ijambo riravuga ngo uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukinga ntihagire ukingura yakingura ntihagire ukinga aravuga ngo dore nshize imbere yawe urugi rukinguye nta muntu uzabasha kurukinga Imana nishira imbere yawe urugi rukinguye abana baziga nishira imbere yawe urugi rukinguye urugo rwawe ruzubakwa nishira urugi rukinguye imbere yawe uzishura riradeni nishira urugi rukinguye imbere yawe minirivari izaboneka ishize urugi rukinguye imbere yawe ikaramu kiguhaye urwo rufunguzo kubwira ngo ntawe uzabasha gukinga Hallelujah, hallelujah. Icyo usabwa ni ukuyubaha, icyo usabwa ni ukuyoborwa nayo, ibindi Yesu azabikora. Ndi kugera ku musozo, narindi kubaha ubuhamya, nenge kubaha ubuhamya bw'ukuntu maze imyaka ibiri n'igice nkijijwe na shonje. Mvuga ko nta murwaza mu kigeragezo, ndimo gutanga urugero. Narashonje kandi ndi umukozi w'Imana. Abandi bari kurya bakabimena, njyewe nkaburara nkabwirirwa. Narashonje ndabyibuka iminsi irindwi irashira. Buriya nzu ko inzara iryana mw'abantu umwe ndi wa muntu udashobora kurya ibyo kurya muri karitsiye hari umuntu utariye nabimenye ngo mbirye mbimaremo niyo ari ikiro cy'umuceri arukinkoreyemo ndagiteka cyasha ngashyira mu isorori kuko narebye ko mwene data atariye buriya ntago yaguhanaguraho utarize Imana yarambwiye ngo impamvu yemeye ko nca muri urwo buzima bwo gusonza yagiraga ngo ningaburira nte kuzirengagiza abashonje irambwira ngo impamvu yemeye ko nca mu buzima bw'ubukode n'uyu munsi ndacaburimo irambwira ngo ni ukugira ngo nizanyubakira nte kuzirengagiza abapangaye ubu nzi gusohorwa mu nzu nawe uzayo kwishyura namara kugera hanze na priyave bayanditse nkabona Imana ikoresheje umuntu aranyishyuriye Imana irambwira ngo ibyo nemera ko bikugeraho kugira ngo igihe nzakubakira ubu mfite isezerano ry'amazu meza ageretse kandi zabikora ibyo yakoze nibyo byari bikomeye ubu mfite isezerano Imana yarambwiye ngo ni ukuri nzaguhanagura yo warize Imana irambwira ngo impamvu usohorwa impamvu ameza biratatashira utagira yo kwishyura nkabyemera bakakureba nza nagiraga ngo mu gihe kizaza n'inkubakira uteka uzagira umupanga ushyiraho operesho ngo umusohore mu nzu ngo yabo umva harahirwa umupanga uzabiwanje nta operesho nzamushyiraho kuko ubukode buryana ndabizi Yesu rero yemera kuducisha muri urwo ruganda irambwira ngo narabyemeye kugira ngo wambare ubusa ubu nigeze kwambara ubusa ubu nabwo ni ubuhamya iyo myaka ibiri n'igice ari agapande kamwe nk'aka k'igitenge nkambara imyaka ibiri n'igice karasaza nkadodesha ubudeyi kandi nasenganaga n'abagore bafite imyenda yuzuye za garderobe amavarisi batsindagiza amavi kugira ngo imashini zifungike ariko kuko narindi mu kigeragezo ntihagire ureba ko nambaye ubusa nagendaga mfasheho nadodaga hano ejo hagacika ndabipfunyapfunyika nagendaga mfasheho meze nk'umusazi nuko nyine abatazi ko ndi mu ishuri bakavuga batari kurasa undi wirirwa avugira imana no mu isoko nta imodoka ziparitse atireba igitenge kidodesheje ubudeyi aho kugira ngo anyambike ahubwo akamfasha kunsunikira ikigeragezo ariko nasenga Imana ikambwira ngo Penina we nzakwambika murabona nambaye neza nambaye igitenge bitarewa kubera Imana Yesu ashimwe iki kijya cyambara umuntu ufatika ariko nanjye ndafatika kuko nta muntu yikorera ngo akorwe n'isoni nta muntu ugiyitambira ngo yitangire itama njya kubona nkumva umuntu arambwiye ati duhurira hana ngasanga afunze envelope narungurukamo ngasanga ni igitenge kuko biri mu isezerano nimumvugire ngo amina haleluya umva nambara ubusa ndabyibuka nari mfite bodaboda zina bambikamo akantu kakano nazo nari naraziguranye rimwe nako gatenge
izo bodaboda nazo zirasaza ziratoboka kubitsi nagendaga meze nk'umusirikare uri kuri mwendo haraka kugira ngo undi inyuma ntanyatura gucya akabona ko igitsi kiri gukora hasi iyo bodaboda nari narayizirikishije umukwege natsikiraga gatoya umukwege ukanjombino amaraso akagenda atungereza mu nzira ariko nasenga Imana ikambwira ngo nzakwambika n'inkweto nzakwambika igitenge kambwira ngo nzagukenyeza umva umuntu wese azabona ko nakwambitse uyu munsi ndi mu bantu bambara kubera iki Imana n'inzara ijyamo ariko kubera ko nari maze iminsi nsenga Imana irambwira ngo ngiye kuguteraninga tereningi y'Imana tereningi nziko ikora abasirikare abantu bavuye iwabo bagiye kwiga igisirikare bajya kuri tereningi siko mubyumvara sinabayewe nta nubwo nigeze mbishaka ariko nari mfite umusirikare twabanaga ari inshuti yanje numvaga ngo yagiye ku ikosi nanga se kuri tereningi kugira ngo abe umusirikare si byose n'umugabo wanjye yari umupolisi ikosi ndiza uko tereningi nyumva uko ariko nararyamye marayika arambwira ngo ngiye kuguteraninga tereningi haje muko kwambara ubusa tereningi hazamo gusonza tereningi hazamo kwitwa umusazi njyewe penina nta bipapuro by'inderangira birakomera nigeze gusonza iyo minsi irindwi ndabyibuka umwana wanjye w'umukobwa bita Bureya inzara yaramuriye ku munsi wa gatatu ajya mu rugo rw'umuturanyi aricara bari batetse bahishije uwo mugore abaza mugenzi we ati harya uyu mwana ni uwandi undi ati ni uwa Penina wa wundi wari indaye ati se ko baje hano ati nyina nawe yambereye ikigeragezo ati dorakodesheje hariya ati ariko kubera ubuzima barimo ati abandi iwabo batatetse ati doti dore na musaza wateyemo we na samu bashoreranye bagiye gushushwa nanga se ico bita kubeta ibiryo nta murwaza mu kigeragezo gonzage yararirimbye aravuga ngo ijya yemera ko byose bitugeraho undi aravuga ati se ubwo koko baje kubeta ngo kwa nyina akorera Imana si kuki itamuha ibyo kurya atumbazera ariko isaha Imana ntiyari yakageze uwo mugore yakoze ikirayi mu nkono aramuha arangije amukubita n'inkonji mu mutwe arakubita ngo po narayumvisha ariko sinamenye icari cyo umwana aza ari kwiruka ari kuruma ikirayi ariko afashe na hahandi bamukubise aza ari kurira ngo ni Bureya ngwi tubaye iki ati naringiye gushushwa ntago yari yakamenye kuvuga neza naringiye gucucwa ibiryo kwa mama runaka ntago muvuze nzamuvumba ubarega ndi imbere y'isi yose nawashobora gukurikirana akazabibona nanga kanabyumva ko namuvuze ariko narababariye narindi mu kigeragezo mwana arambwira ati naringiye gushushwa nti ati none bampaye ikirayi bankubise n'inkonji mu mutwe ntibagukubita iki ati barambwiye ngo ntago aribo bakubwiye ngo uve mu burayi Imana ishimwe ubwo wagukubise inkonje bakaguha ikirayi arakirya kimaze asubiraho batido bati utwarahumaniwe inshuro ya gatatu babetagaho babima bakajya n'ahandi baragiye umuntu umwe ndabyibuka nje nari maze umunsi wa gatanu mbere y'uko iyo nzara indya iminsi irindwi nari ntunzwe n'ibintu byo muri puberi naragendaga urabona hari ukuntu abakire mana uzandindi nzara nk'iyo nabonye hari ukuntu abakire bahata intoryi bagahata n'inyanya noneho bagatonora n'ibitunguru cya kintu cy'inyuma gitukura mbese gisa naho cyakamutse bakagikuraho hari uko umuntu w'umukire agitonora agasigaza akantu keza noneho nje naragendaga Yesu warakoze kuko wankijije inzara Mana ndayishimye niyo mbwiriwe simburara niyo mburaye simbwirirwa hari ukuntu ijya ibigenza akikagacishaho kugira ngo ntibagirwe ariko ndayishimye ko yankijije inzara naragendaga muri yo puberi ngacunga kumukire yabimenye Imana yari yarabateje kujya barya intoryi n'inyanya n'ibyo bitunguru muri puberi yabo najyagamo buri gihe nkabisangamo ubwo hari ukuntu umuntu abifanga n'amakara ibicenga nanga si ibindi myanda naragendaga ngacunga nta muntu urukundeba ngatoragura bya bihatizwa by'inyanya iby'intoryi bitonerezwa by'ibitunguru ngapfunyika mu gashashi nanga mu gafuka nshuti yanje inzara yarandiye nkagenda mu isoko hari amavuta iwacu bita chipusi ano bafungamo abari mu mashashi no mu makarito umucuruzi hari ukuntu ayamaramo igishashi akakijugunya hariya nkakimusaba ntago nacibaga nkagisaba umucuruzi nkamubwira nti nshaka gucuruza ibigori ndagira ngo mpe kiriya gishashi nzajya ngipfundikiza kugira ngo nteke ibigori bidapfa
kuba akakimpa ntago nabaga ngiye gucuruza ibigori kuko nta rugenzo nari mfite ubwo nagiraga ngo twatuvuta twasigayemo ndukombe n'indangiza ndukarangishe bya bihatizwa by'inyanya n'intoryi muri karitse bakagira ngo ndatetse icyo nshimira imana ikidukarange dupfundikiye imana iramutse gupfunduye wanukira karitsiye ariko mbwira umuntu ujye ugeragezwa n'inzara mubwira ngo ahumure imana naho yababaza umuntu igihe kiragera ikamugirira ibambe ibyo bintu nabiriye nk'inshuro zigera muri esheshatu ntoragura gutyo noneho ku munsi wa karindwi irafunga ntiwongera guhata intoryi n'inyanya ntumbaze nimba bari bimutse nanga nimba batari bakibiteka mpaje umunsi wa mbere ndabibura mpaje uwa kabiri ndabibura ubwo urumva natekaga izo mboga z'ibihatirwa z'intoryi n'inyanya urumva hari ibibore baba bajugunye nabyo nkabibororamo ngakaranga nyine muri karitsiye bakumva igitunguru kirahumuye n'inyanya bakagira ngo ndatetse mu by'ukuri ntawe nahamagaraga ngo mbwire ngo wenda ngiye hengiye muri mondisi hari cyari ikigeragezo cyanje nkagenda mu bacuruzi bacuruza ifu ngasaba ntabwo nasabaga mbese kumwe masikini saba naragendaga nkababwira nti rero narwaje umwana diyari umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo isari yasumbye iseseme umugabo asubiraga ku cyo yanze nageze ku rwego rwo kwifuza umutsima w'amasaka nanga si uw'ibigori kandi kera nkirinda nanga nkiri mu bundi buzima utari wakawumpaye ngo nkurye ubundi nje narinda yihagarariye imirenge itanu ndi perezida w'indaya urumva perezida w'indaya ntiyarya umutsima w'amasaka ari uw'abakecuru n'abakera nari indaya isohokanwa n'abagabo beza iyo fi izo nyama za file mbese ubuzima bwanje bwari bworoshye ariko maze kwakira umukiza byarinda amayanja bihinduka igihombo ngera kuri urwo rwego nageze ku rwego ubu mundeba mpagaze imbere yanyu ariko sinababesha nk'undi nyama ku byo kurya bibaho ku isi inyama ziza ku mwanya wa mbere hagakurikiraho ifiriti n'igitoki iyo yesu yangiriye neza nibyo nteguri wanjye majije gukizwa rero inzara irandya ubwo nabuze ijana rigura inyanya ntabwo nari kubona igihumbi magana atanu kigura inyama nanga se bibiri nkajya nsenga isengesho ibwira imana nti sinagusaba ibihumbi bitanu ariko ijambo ryaravuze ngo nidusaba tuzahabwa turasaba ntiduhabwe kuko dusaba nabi igihe nari ndimo cyanyemereraga kumva ko ntabona bitanu mbwira imana niko mfite amerwe ubwo nsubiye inyuma mu mutima mbwira imana niko mfite amerwe yari amerwe y'inyama ijwi riransubiza ngo none se ufite amerwe ufite amafaranga ndavuga nti nta mafaranga mfite kandi kuko nari ndi mu kigeragezo n'uwo nari gusanga ari kuyikaranga ntiyagombaga kuyima nari mfite abakire nsengera bazirya buri munsi nk'ibishimbo ariko nagera iwe agapfundikira isafuriya kuko nta murwaza mu kigeragezo ariko uyu munsi yesu yangiriye neza nanjye iyo yaciye inzira njya mbasha kugenda kuri busheri nkazihaha mbaye mushimye ni mu mwumvire icyubahiro ijwi rirambwira ngo ufite amafaranga ni nayo ngo nawe muragira ngo inyama urazikura he ndavuga nti hari inyama bafunga ku mufungo inyama bita ruzume aba ari ikinure aba ari n'ihaha izo nyama imbwa y'insi irimo ntiyazirya ariko nagize amerwe nifuza ruzume kandi ndi umukozi w'imana ijwi rirambwira ngo urazibona ute ku mufungo ari ijana ndambura ibiganza nk'imana mpaye amafaranga magana atanu najya kuri busheri nkagura ruzumi izo nyama zirya baje inyuma n'amateka b'abakene b'iwacu ni abantu batungwa no kujumbura ibirayi mu mirima y'abandi nibo batonda uwo murongo bagahaha izo nyama nanjye nagiye kuri uwo murongo ndawutonda kuko umubwiriza yaravuze ngo igihe n'igihe cyacu nari ndi muri icyo gihe rero inyama imana ibikoresheje umuntu mu magana atanu ngo ninywe icyayi yari nsubije mu by'ukuri kuko nari mfite ipfa ry'inyama nagiye kuri wa murongo fungisha udufungo dutatu sinzabyibagirwa ziba zifitiye amavuta yo kuzikaranga ariko iyo uziriye utazimenyereye uramya nk'agace ukabwira ndabyibuka ndarwaye inzo ku witeka we yo ndashima yesu ko nawe yababaza umuntu igihe kiragera akamugirira imbabazi nuko inyama ndazipfunyika ndazizana nca mu isoko ngura udutoryi tw'ijana cyagishashe ndagitoragura nkomba mutuvuta karanga za nyama ndagenda ku mucuruzi niho nigiye gusaba mbesha ngo umwana yarwaye inzoka kandi ari muzima numvaga za mboga ndibuzirisha agatsima k'ama
masaka ubundi ngapfukama ngashima Yesu mbwira umucuruzi wa mbere nk'umwana wanjye yarwaye inzoka none bandangiye ifu y'amasaka anyorera kurushi gutya ndamucunga katari kundeba kagafunga ashira mu gashashi njya ku wundi nawe aranyorera nzengurutse abacuruzi nk'abanemba ngize nk'inusu ndongera njya kuri mwene data ariko nsanga umwuka wera yahantanze nari mpishije izo mboga nyine z'ibihatizwa by'intoryi n'inyanya nkuye muri puberi nuko hageze ndambwira nti mvuye mu masengesho kandi ko akandebye nari nshonje ariko yari amasengesho atagira gahunda y'inzara nyine atari ibihe imana yampaye none inyota iranyishe nta kindi kintu nabasha gufungura ntarabona igikoma anyorera inusu y'ifu y'ibigori iyo fu naje ndi kumwe kugurumba cyari kibaye ikiro ndagenda nikotesha amazi n'amazi kwari ukuyagura nta n'igiceri cy'icumi cyo kuvoma nagiraga n'umunyu ntawo kwari ugusaba ndagenda amajije guteka amazi nsonga wa mutsima ndicara n'abana banje turarya amasaka n'ibigori murya numva urenze icyo bita kawunga nanga si ubugari mbijya nshima imana kuko gusenga kwanje yari yakumvishe igihe cyose nakwifuza inyama habona nyine mbonye mamu yo kugura izo ruzume ndazirya ariko rimwe ndi mu iteraniro narwaye iyo nzoka imana irareba umuhanuzi ajya mu mwuka aravuga ati hari ibyo imana irambiwe hari ibyo imana isinzirije guhera hari yara zisize ku buzima bwawe ati irambwiye ngo dore ugiye kuzajya utumirwa izo nyama wifuza uzajya uzirya uzihage kandi no kwita icyo usagurire h'abana aravuga ati ibyo bitangiye kuba ari inzira imana igiye kugucira kuzazihahira aravuga ati imana irambiwe iyi diyare guterwa inyama zitari inyama kandi nayo nazihasha adahari yari uwakure aravuga ati imana irakugaburiye yabinyongoreye mu gutwi turi mu iteraniro nk'uku mvuye muri icyo cyumba umuntu amfumbatiza ibihumbi icumi naciye kuri busheri mbwira yesu nidore ndabikoze mbwiye ko nzarya inyama nzima ngura ikiro n'inusu n'andi nyakoresha ibindi ndashima yesu ko ajya yumva gusenga ndashima yesu ko bisanze katari kabisiga ndashima yesu ko yankirije abana inzara ariko nigeze gusonza imbere yaho yuko imana imbwira iryo sezerano ikanarisohoza amatwi arapfa amaso arapfa nahumekeraga mu kwanga umuserebanya ndabyibuka umwana wanjye uwo pureye bari bamajije kumugaburira amazirantoki bari bagiye gusaba ibiryo umuntu aravuga ati ngiye kugerageza penina atajya abesha ko yakijijwe ko atakirwana ati ibintu ndamukorera natarwana ngatera n'amabuye ndamenya ko koko yihana uwo muntu yaruye ibiryo icyo bita iganda ibirayi n'ibishimbo hari ukuntu iwacu barunga ibirayi bakabigereka ku bishimbo nk'uko abantu bagereka imyumbati ni ibyo kurya biryoha bari batetse ibirayi bya kinigi bingana gutya by'imbomane bimwe bacoma mu maresitora barabisaturamo rimwe babigereka ku bishimbo byarampumuriye ndyambye mu nzu ku munsi wa karindwi ni gusenga isengesho mbwira imana n'imana dawidi yaranditse aravuga ngo yari umusore none arashaje karabona umukiranutse ariko ngo yicwe n'inzara none dore nshuye mu munsi wa karindwi dawidi yaravuze ngo nta rubyaro rw'umukiranutse ruzasabiriza ibirayi anasaba batunzwe no gusaba bahaye ikirayi akabakubita inkonji uyu ni umunsi wa gatatu batarya ni umunsi wa karindwi ndahibwira nibo bagize ubarengera ndagira ngo umwuhiremo nimba uriya ifunguro ry'umunsi ngasezera ku biryo ejo nkazapfa nimba uri bungirire imbabazi ukamba iyerekwa ryiza yuko ngiye gupfa ariko ukazagaburira abana nsize nk'umukozi wawe ntunyereke muri ibyo bintu bibiri ngo usabe ari ukumva ikimenyetso ko uzabasigarana ari ukuncura ariko n'intaha ndagenda n'agahinda kuko nutamba ikimenyetso ko uzasigarana abana ubwo umwana wa mbere aba arasohotse ajya aho ngaho ibiryo nabo byari byabahumuriye ahageze ahasanga abagore babiri nanone umwe yari yasuye undi barura ibiryo undi aramubwira ati buretse kubagaburira ati reka ngerageze penina ikintu ndakora natahaguruka ngarwane ndamenya ko koko yihane abantu bari gupima agakiza kacu ku munzani intego ziri kuturebera ziratwitegereza mwe gutekereza aho tuvuye ahubwo mureke turebe imbere bafashe po murayibona tuno dusara n'abana bitumamo bafata ururayi rwakuze kurusha urundi bararutonora neza aba bagore babiri ngo bagiye kungerageza bagikoza muri ya po y'amazirantoki bagisiga umwanda mbye
barangije bagereza ko kana kanje kagakobwa bure yaragerageshwe we kari gafite imyaka 2 n'igice nuko bagahereje ico kirayi kagisamira hejuru musaza wakavuza indura ati bure hage wikirya nabi wange bagisiza amabyi akandi kubw'inzara kari gafite kati ndakirya wa wundi mukuraza ari kwiruka ati mama wawe uryamye iki kandi runaka na runaka bahaye bure y'amazira ntoki bayasize ku kirayi bakojeje muri po ya runaka ngo bari kukugerageza ati none urasinziye imi ubwo amatwi yari yapfuye ati bure yari kurya amazira ntoki ati haguruka uje ku kimwakagira vuba kari kurira ko gasaza kubumvisha ubuhamya ni nako kamutabaye namusize mu nzu maze iminsi ine muri hoteli ni nako imana yakomeje ikoresha ku buzima bwa bureyi imana hari ubuzima bwawe igiye guhagurutsa hari ibintu byari bisinziriye igiye kubyutsa kamfashe akaboko kati ngwino ukimwaka ubwo urumva umuntu umaze iminsi irindwi amatwi yari yapfuye masa atareba nshuti inzara iramukura nari natinye kubumba umunwa ngo kora idafata n'umwuka ugahera nari nasamye meze nka gutya incisha irindi isazi biri kwinjira mu kanwa ariko ampagurukije amatwi yanjye arabyumva koko ngiye mpura n'uwo mwana ikirayi cyaratwikaga nyina kigaragura mu ntoki nayo akayakomba ba bagore bambonye basekera icyarimwe bate he bati umwana wawe arayariye nawe mu kanya urayarye ndavuga nti dato mwijura abarebe yaba ari nka kera ntarakijwe nari kubamariraho fondasiyo y'amabuye nari ndabatera amabuye ishano rikaba ndangije mfata umwana wanje akaboko nshatse kumwaka icyo kirayi arakinyima babagore bati katurebe ko yariye se bamureka akayarya samara arabatuka nawe ndamugana nti samu witukana turi abakozi b'imana bariya bantu bareka imana izabahemba ubwo urumva abana b'indaya nari narakirirwa ariko abana b'indaya nabo baba bakaze nk'aba nyine yatoraguye n'amabuye ati mbatere ntibababarire ninjira mu nzu ngeze mu nzu nakabure yacakira ndamubwira nti se bureya iki kirayi wakiriye ugisengeye ati we ni ngo wakizane ngisengere kuko nabonaga atari bwemere ikirayi ngishira hejuru ndavuga nti mana warumbwiye ijambo nanjye ndarisubiramo ngishyira mu kirere ni Dawidi yaravuze ngo yari umusore none arashaje harabona umukiranutse arebo ngo yicwe n'inzara ntinjiye n'umunsi wa karindwi ijambo ryarakomeje ngo ntabwo urubyaro rw'umukiranutse ruzasabiriza ibyo kurya rw'umukiranutse ni none dore barabisabye bageze ku rwego bahaye amazira ntoki ntayasiyo uri mu ijuru nturi kuyareba ntayasiyo si amazira ntoki cakirayi ntiberengeza mu ibuye nabaga mu nzu y'umukirayi rero ansizemo ngo nyibemo ariko atari imbabazi ahubwo ari ukugira ngo mubere umurinzi bataziba mitarike nta birahure byabagwamo imvura yaragwaga amahuhwezi akanyagira ntagira amatera yo kuryamaho ndyamira igishogoshogo aho bahuye ibishimbo nkahagera mbere imbwa n'injangwe bigapfumura bikararana nanje byabuye ndaryegura njugunyamo ikirayi kuko ntihari hapavumye kwa ruhinja ruvuze induru ruti kibu ikirayi cyanjye we ikirayi cyanjye b'abagore barongera bati kwe bati na nyina arayariye ubwo batekereje ko nanjye nkiriye uruhinja rurarira rw'imyaka 2 n'igice ariko ndashima Yesu ko hari umunyembabazi rurarira rurarira ku rwego nanjye agahinda kampenuye ngo angaramye nsa n'ugize iyerekwa mpfuye ngo mbona bari gucukura ngo banshingure muri hangana ngira ubuhamya burebure bumva nabuze mbihera naho mbigeza ngo ngiye kubona ngo mbona ku musozi abantu barimo kubwirana ngo ninde wapfuye bagiye gushingura ngo ni Penina ngo Penina uwese ngo umwe wari indaya wari wabivuyemo ngo agiye mu barokore ngo baduhaye amakuru ko ari inzara imwishe ngo abo barokore batagaburirana se ngo abana be bamaze iminsi barya amazira ntoki ngo inkuru ku musozi iravuga none ariko nkabibona ndi mwiyereko ntagahinja karwanye naryamuye ngo gaseseke y'akaboko gakureho ikirayi nsa n'uvuye mwiyerekwa neguye umutwe mbona kari kurwana n'akaboko ariko akaboko kagarukira aha kataragera ku kirayi ngo kagifate senga isengesho ryo kubwira imana ntihasinzirize bureya asinzirira ahantu hapfe uze kumukangura wambaye igisubizo mani nimba utemeye ko mva unico ngaburira aba bana bureya yarambitse umusaya kuri rya buye akaboko karimo arasinzira isaha ya saa cyenda n'isaha yo gukora kw'imana nanjye ndyamye ngaramye ntongera ngira iyere ijwi rirampamagara ngo nyiramugisha Penina ni karama ngo reba neza
meramura kwa amasari kwa narindi mwiyerekwa sanurivuyemo ndareba ndebesha umubiri ngo iki ni igiki kiri hejuru yawe ndeke mbona ni supanet ya mpande enye ijwi rirambazaga imyenge ya supanet se wayiba ndavuga ngo hoye ijwi rirambwira ngo icacekerere nje Uwiteka inzira zanje zirenze imyenge ya supanet nshigutse nyine mbona nta supanet ariko Imana yari ivuganye nanjye irambwira ngo hagu ukajya kwegamira ku rubaraza rw'inzu inzu nabagamo yarebanaga n'ibitaro hahandi Imana ibwenda hica umugore aturukaho bita muri Kabwende aramutswe n'indagiye kubyara bamuzanye aho kuri Centre de Sante naho ibyo kurya bihiye Imana irabyohereje n'ibibisi biri mu nzira bwira mugenzi we ngo ntabwo ikibura uko ibigenza haleluya ibyawe biri ku mashiga biri gutogota ijuru riragukunda ntiryaguha imitura haleluya haleluya nuko umukecuru ajya muri uyu mukazana we ahageze asanga baramunani we bamuhaye transiferi ambiransi iramutwaye ndi ubusa azengurutse ibitaro abura umurwayi abura umurwaza nuko abwiye abaganga baturagira ngo tubigenze dute ati ibi biryo ko ntarabisubiza bati none ko nta barwayi dufite mani iramubwira iti dore hariya bishira uriya mugore hahandi nyicaje buraya yahagurutse ahagurukana agakombe ariko kankomaga ku mutwe ati mpiye igikoma igikoma nari ndagikurahe samu nawe arahavuye iyo yari arazana isanga tukamikira nanga se ukajya gushaka ibigabo mu gace ibigori ukatugurira ibirayi tukarya guca ibigori ni ugusambana nyine ariko yabivuze mu mvugo nyandagazi nyine ati haguruka uje gushaka ibigabo bikugira gutya na gutya udushakira ibirayi turye inzara irangishe nanga umpe ikirayi nirire mbwira samu ntinarakijwe Yesu aratugaburira nabonye Yesu nshuti zanje Imana igira umukecuru ngo nguwo ukeneye ibyo biryo araza ati ye mubyeyi narindi mwiyerekwa turi kurya umutinda arota arya ko ariko inzozi zabaye impapu ati ye mubyeyi ni karame ijwi riri kuva kura turarwaye nkingo nari ndwaye inzara ati narijya mu mukazana wanje ambwira yose ati nanambiransi iramutwaye nta tike mfite ngo mukurikire ibi biryo sindabisubiza ngiye gutegura ibyo nzajyana ejo ibi biryo bigaburira abana ndashikukangira ngo ndikurota ibi nihanagura mu maso neza ini ati ibi biryo biha abana ati dore muntu harimo n'ubushera ati ndi umukirisitu humura ntabwo ari ibigage bihiye ariko umwuka w'imana yari ari kuri we ubwo akibivuga satani arambwira ati wakoze amabi menshi utarakizwa uyu muntu akuzanira ibiryo bihiye nkanjye satani yagiraga ngo nicwe n'inzara izina ry'imana rituku arambwira ati ibi biryo ni ubirya urapfa irindi jwi rirambwira ngo ubundi se nutabirya inzara yo ntirakwica yose ni ugupfa na gupfa iriri biryo igihe gishidikanye umuhungu wanjye yari asa n'usinziriye aho twicaye aba arashigutse ati ibiryo birishye ati ibiryo birishye bari bapfuye nabo ariko Yesu warakoze ako gato nako kaba kabaye akadomoro kati kaka we sukiramo igikoma ni igikoma ni agacururu undi ati ni igikoma ati ni agacururu nanjye agacururu nyine ni ubushera undi ati ni ubushera ati sukamo ubushera ni inywe aba bafashe akaboko ariko mwirangaranye mundebe hano ni umwana uhiritse intebe ako gakuru kaba kamufashe akaboko na gato kamufata akaboko ngwino tukareka mwacu bidusukire mu isafuriya wigende mama we buriya arabafite iyarabye mama mwinjije mu nzu ariko Yesu yari atugaburiye bamuteruye agasafuriya nagiraga agasafuriya kamwe n'akandi ka kabiri ako natekagamo imboga n'umutsima kandi nyirindaye nagiraga amasafuriya menshi ariko byose inshundura imana yari yarazimazeho baterura agasafuriya asukamo bazana ijage asukamo bwa bushera busiga busuka mu gikombe araza arongera aranywa amanga ati bati wajya uje gusangira n'abana kandi nabonye ufite ikibazo cy'inzara ati mu nzu ngezemo umuntu mukuru abaza ubwenge ati nta kintu kirimo ati kandi uhumureho jya urye ni Yesu ukugaburiye ni Yesu aguha umugisha naragiye haleluya ndabarambiye ndabarambiye ngiye no gusoza mwihangane Yesu watumye nzana ikindi gihasangarura mbaye n'ubundi buhamye kuko nagiye ikuzimu mbaho ubuhamya kuko nagiye kuroga pasiteri imbaraga zikamfatirayo mbaho ubuhamya bw'ukuntu Imana yankoreye kuko ndi nyina w'abana yewe mfite ubuhamya ni byinshi sinabivuga ngo birangize ingiye rero nsanga abana bariye mu minota itarenze itanu cyangwa isorori cyajemo nk'ibiro bitatu by'ibirayi n'ibishyimbo nk'inusu barabimaze basigaje ibirayi nka bine binini ariko
nibishimbo nkano kabiri bwa bushera kubera inzara bafite babutura gahinda baterura yajaji barakundana umwe agasomye undi n'undi agasomye undi bati Yesu aragabura aragabura bagasoma bavuga ngo aragabura aragabura haleluya numvishe ninjiye baririmba ngo Yesu aragabura yarangaburije nanjye yarangaburiye nimumumpere icubahiro yajaji ngo hubi baba barayinyoye basigaza ubusigaye mu gakombe uwo mukuru ati mba watinze ati ibiryo n'igikoma turabimaze imana ishimwe n'ikimenyetso nayisabye ndatekereza ntubwo nje igare n'inzara nyine ariko kuko nari nasenze ngo niba nizabagaburira ikabasigarana nk'ikimenyetso ntarapfa mpita ntangira kwiyeza numva ko igare rigiye kuba iry'inzara ariko ndungurutsemo mbona hasigayemo ibirayi bitatu ndabyegera ndabirya n'utwa dushingwa ndaturya mbona amaso ararebye nakagashira ndakamwe nduhura umutima ndavuga ntawe ntinari mfuye sama ati rero mama nubwo turi ibibya tukaba tunabinyoye ati ngiye gupfa numva ngize ubwoba kisa ugiye kwicwa nicyo ati duhata umusururu kugeza aha ati kandi n'ibiryo byari biri hano arasama atangira kuruka urufuro naho kumbi ni ibiryo bibaguye ivutu kubera iminsi ine bari bayitatu bamaze batarya ka kandi gato nako kati ngiye gucandara tugiye kugira ute ati ngiye gucandara bakagiye gusandara noneho uzirinde umuntu ushonje kumuha ibiryo byinshi hape nuko umwana duke duke ubundi nka serumu noneho sama ahita avuga ngo bureya mba nzenza amarira mu maso ngo ngwino udatuma mama arira agahinda kakamwica ibi biryo tubicukusirize hano hatari amabuye bavuye nk'aho baza mbona baga mu nzu ipava bimbwiye n'ibibuye bankoreye sene nanga ati yatira ati tugiye kubyina ibi biryo Yesu abiringaniza bishire mu nda neza agakuru karatangira gatera ikorasi kati bureya ngiye kujya ngatera unyikiririze ngwe hazabiringaniza ubwo bahagaze abantu batari ibibuye hazabiringaniza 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 ibi mbeze nk'imisozi hazabiringaniza humura Yesu wacu hazabiringaniza barabyina ngo azabiringaniza barabyina ngo ibi mbeze nk'ubutayu hazabiringaniza ibi mbeze nko gusonza barampanurira humura mama Yesu hazabiringaniza mpamvu ibiryo byamanutse ngo do wabikuye ahabigeza nihoni haleluya abana bari bishwe n'ifutu y'ibiryo barabyina umukuru ati ngo biguyemo bigeza mu kandi kanya ati bigeze mu ibondo gusa na ka kandi gato karambwira mpamvu nanjye ntabwo ngicandaye Yesu nahabwa icubahiro ngo ni bugenzi bukine haleluya barakinye nanjye isari irashira nongera nicara ahandi ijwi rirambwira ngo hasubire isaha saa cyenda Imana yari yanteguriye ibirayi bibisi bidahiye ikoresha umugore nari naratse umugabo w'imyaka ine uwo mugore nari naramurishije amarira menshi nari naramutwariye umugabo namwe mumva indaje nari naramukenyeye nari umurozi uzi gukenyera abagabo nashaka kumuhamagara agakora ku mpiki na saa cyenda na saa munani akaguta mu buriri agataha kwa penini nari narakenyeye uwo mugabo yari umukire uhingisha ibirayi agapakiza imodoka akajyana kwa mutangana kamutega ifaranga ryose azanye nkari bwakagashira ku mufuka umugore yararize bana barasitaye inzara zaravuyemo nari naramurishije amarira ariko imana ifite inzira zirenze iyo myenge ya supanete yari yanenze reka mbabwire ijambo ryarambwiye ngo urasabwa gukunda umwanzi wawe umwanzi wawe yasonze ukamugaburira ntiyabikoze se yakwambara ubusa ukamwambika yagira inyota ukamuha icyo kunywa ijambo riravuga ngo nubigenze utyo uzaba umusutseho amakara yaka ku mutwe kandi ngo ikibi cye kukunesha ahubwo ikibu kinesheshe cyiza rero uwo mubyeyi imana yamutegetse kungaburira iramubwira iti peni na waba undi wakurishije iriya myaka urabizi ko yakijijwe ati ndabizi imana iti korera ibirayi umushinga yari ari kubikura nanga se kubisarura arayibwira ati ubu njyeyo itijayo ikibi cye kukunesha yakubise ibirayi nk'ibiro cumi mu mufuka iti wapi utwo turayi tutanga n'ubwo arasudushiriye arobanuye nk'ibindi biro makumyabiri tutwo tujonjori sindushaka mwanjye iramubwira ngo genda ufate ku birayi wateguye uzasurisha mama wawe aba ari byo ushyira mu mufuka kandi ushyiramo ibiro mirongo itatu na bitanu iramutegeka
imboma n'ikirayi gikatwamo kane tipe n'inara ry'ibirayi byiza kuko nategetse umugore n'uruhinja rw'amezi atandatu n'amarira namurishije kuko asabwe gukunda umwanzi we kuko ikibi kitagomba kukunesha ahubwo ikibi ugomba kukinesheje icyiza araga ndi kuguhanurira aka kanya ubabarira umuntu wakubabarije umutima umuntu wakubabarije umutima umubabarire nagusaba n'umunyu uzaho umuhe nshuti yanje yikorera cya gifukaraza saa cyenda gituri wanje n'ubuhamya burebure nabanje kumubona ndamwihisha muri toyi ijwi rirambwira ngo sohoka rega niwe hajya muri ye nsohotse mbona icyo gifuka gituye ku muryango arambwira ati wandishije amarira menshi mu mutima ntagiye guhita mpumunigo rero kubera ko nakijirwa azi ko ntararwana nawe ati ariko Yesu arantegetse ngo nkugaburire imana iguhe umugisha cya gifuka turagiterura inzara urumva bya birayi bitatu yari yazimye ibirayi mbisutse mu nzu ngira ngo ndi kurota imana irambwira ngo si ibirayi gusa uyu mukeba wenda mukoresheje musabira umugisha ngo ahinga ahazeza nsaba umugisha wo kurinda umugabo we mbese ndamusengera isengesho numva rigeze mu ijuru ndamubwira nti sinzongera kukuriza rero narakijijwe ubu nzasenga isengesho rifata umugabo wawe ntazongere kuguta no kuguca inyuma niryo sengesho umunsi nsigaye nsengera abagore narizaga mu mpere Yesu icyubahiro ndashoje noneho nka saa kumi ikoresha undi muntu nari narakoreye ubugome mutiye telefoni nari indaya y'ingome ntabwo nari nagakijijwe ibyo nabikoze ntarakizwa uwo muntu namutiye telefone ayintije nje hariya nkuru kuvugana n'umuntu majije kugaruka ati mpa telefone yanjye nimanzu nyishuri yari umuntu w'umupapa ati nkwishuri iki ntumajije kunsambanya se none uzi ko uragenda utanyishuye ati mwami Yesu yari n'umurokore nti mwami Yesu ntimpa amafaranga yanjye agira vuba ati njyewe nkurimo amafaranga nti telefone sindayiguha rero kugira ngo umugore atahagera kandi umugore ubwo urumva yakwemera se ko tutaryamanye hari inzu uri kubyivugira uwo mugabo ariruka telefone arayisiga ndayigurisha ngo kuko nari nkozwe kuri uwo munsi imana impaye ibirayi uwo mugabo iramuzana uwo mugabo aravuga ati wankoreye ibintu bibi undira telefone untera n'urubwa ariko imana irambwiye ngo ninguhe ibi ibihumbi bitanu imana igiye ifite inzira ampa bitanu ngura amakara ngura umunyu ngura amavuta uwo munsi nariye n'ifiriti Yesu arashoboye nanjye ntagashoboye narayibonye bitari iby'amagambo ntarondogoye hari igihe umuntu avuga akarambirana ariko ni byinshi Yesu yakoze naramubonye angaburira naramubonye anyambika nakoze ubukwe mfite ubukene ariko imana inkorera ubukwe bwa miliyoni imwe n'ibihumbi magana arindwi reka nkavuge impa umugabo w'umusore ndi nyina w'abana babiri nakoze ubukwe ntihagire igitenge impa imiguro makumyabiri n'umunani y'ibitenge impa amabazi umunani impa bubeshe eshatu imana impa imiguru y'inkweto igera mu icyenda imana impa amashakoshi nafunguye mari nuzura umwuka wera muyimere icubahiro kuko ijya igira neza nakwawe ibihumbi magana arindwi nk'umuri santiye icyo nacyo ni igitangaza Yesu yakoze mvuka mu muryango w'abana icumi ndi umwana wa gatanu mu bo tuvukana ntawakowe ntawakoye akakuma mubona nambaye ntawe tuvukana wakambaye ariko nje nambaye impeta kuko nta jambo imana ijya ivuga ngo rihere ku munsi w'ubukwe icyo ni igitangaza imana yakoze nagiye gusasa uburiri ndi buryameho nsanga ni matera igura ijana na makumyabiri Yesu ankuye ku gishogoshogo arashoboye naga ntagashoboye nimwongere mu mumpera icyubahiro mbivuze mu buryo bwo kurezima imana yangiriye neza mu minsi isize inzu yanjye yarahiye imyenda irasha kandi ubwo si uko nanze kwambika abakene ubu nanjye njya ndeba umuntu ukennye nkamwambika kuko yangiriye neza yarambwiye ngo nanjye njye nambika abambaye ubusa ndi mu karere ka Gakenke inzu yarahiye ari batiri yokeje urabona hari ukuntu umuntu afata batiri akazirika ku gashitu agacomeka abantu batagira batiri zinjiza muri telefoni murabibona noneho batiri imaraho isaha ebyiri kandi yakamazeho iminota mirongo itatu iraturika inzisha nicaye ku muryango sinabimenye materi irashe imyambaro yanjye irashe imyenda yakaragaho inzu irashe iy'abasaza birashe iy'abarumuna birashe nagiye kumenya ko inzu ihiye ari uko umuntu ambwira ati ni ibiki watwikiye mu nzu we ni ibiki utwitse ngiye guca inyuma mu gikari kuko kuri saro hari hakinze nzengurutse inyuma nsanga umwotsi wabuditse inzu ishimwe mfite karagahinja kari gafite amezi arindwi kahoraga kiryamiye ariko uwo munsi umwuka wera yantegetse kwirirwa ngahetse
Iyo nza kumenya ko inzu yahiye karimo nari kwirohama nanje amashanyarazi n'inkwangi y'umuriro bikamfata. Imani mu bwenge naryamishaga umwana ijwi rikambwira ngo ngera umuheke. Nawe yagera kuburira karira kandi kuko ngira ikibazo mu gatuza nkumva naniwe guheka. Isaha iyo nzu yahiye niyo saha wa mwana yakundaga kuba aryamye uri ya Dorcas. Imana rero imyambaro ibi bitambo materi ibi bitambo mbese ndashima Yesu ko Dorcas atahiriyemo. Nambaye ubusa abantu baraseka bati kajya besha ngarayizi reka turebe ko none irongera ikamwiyereka. Ariko Imana yakoresheje umunyeshuri wiga muri kiye bamwita Byiringiro anyoherereza amafaranga mbwira ngo ngure telefoni igezweho nteye gutunga gatushi. Imana irambwira ngo nimubwize ukuri yuko inzu yahiye ntaragura telefoni. Mubwiye nti inzu yanjye yahiye rero sindi bugure telefone. Ati ngo ngo iki? Ati hahiye iki n'iki? Ndamubwira ibintu byose byahiye nta n'ikintu na kimwe nakuyemo usibye udusafuriya n'udusorori byari mu kindi cyumba. Ati nari ngiye kugwa ibihumbi ijana. Ati reka nguhe ijana na mirongo itatu. Yongeraho ibihumbi mirongo itatu. Ati ugure matera ugure n'utwenda two kuba wifashishije. Ati Imana nimpa umugisha telefoni nzayikugurira. Inzu yahiye ari kuwa kane kuwa gatanu nzana matera y'ibihumbi ijana mu mpera Yesu icyubahiro. Muri karitsiye baravuga bati wa mugore koko afite Imana. Bazahindukira bavuge ko dufite Imana. Ejo bundi njya kuvuga ubutumwa Nyamagabe nambaye ubusa. Imana ikoresha umupolisi ukomeye arambwira ati nujya gutaha uzanyura iwanje nshuti nsanga yabitse ibitenge harimo n'ibi nambaye. Nsanga yabitse ibitenge imiguru igera muri esheshatu amakanzu inkweto amashakoshi yuzuza igikapu. Arambwira ati ni imyambaro Imana yantegetse ngo nguye. Haleluya sha ndabivuze nuzura umwuka wera. Ubu ndambaye bari bazi ngo sinzambara ndarya bari bazi ngo kurya ntibishoboka. Mbese Yesu ndamushimye. Nimwongere mumfashe tumuhereze icyubahiro. Imana yacu irashoboye. Wowe ufite ikibazo Yesu ni igisubizo cy'ibibazo byawe. Tujye gusoma ijambo ry'Imana ndashoje. Hari amagambo nagombaga kuba nahereyeho ariko umwuka yantegetse guhera ku buhamya n'ingaruka nzabaha ubundi buhamya ndabufite. Yesu aduhana umugisha. Yeremiya ibice mirongo ine umurongo wa kane kugeza gatanu. Yeremiya ibice mirongo ine umurongo wa kane kugeza gatanu. Mfite ubuhamya murambona mfite bibiliya n'indirimbo tutarasoma. Yesu yanyigishije gusoma no kwandika ntarizi. Nta kibazo. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana Yeremiya ibice mirongo ine kane kugeza gatanu. Nari mbabwiye igitangaza cy'uko nzi gusoma no kwandika ntarize. Ndashima Yesu ukiza ubujiji agatanga ubumenyi ngo nimumfashe mumuhe icyubahiro mutarambiwe. Nicawe Yesu arashoboye ukiza umuntu ubujiji. Uwahageze adusomere. Nimba ari ntawe nanjye nahageze dusome mu izina rya Yesu. Yeremiya ibice mirongo ine kane kugeza gatanu. Nimba ari ntawe udusomera haranditswe ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende nzakugirira neza. Ariko nudashaka ko tujyanayo urorere. Dore igihugu cyose kiri imbere yawe aho uba nahakubonereye abari huja. Imana y'amahoro itugirire neza. Urumva ukeneye kubohorwa. Titire y'ijambo iravuze ngo Yeremiya atura imisipa. Umurongo wa kane ijambo riravuze ngo noneho rero wa mugabo wa mugore wa musore uri hano wa mukobwa ngo noneho rero uyu munsi arakubohora. Aragukuraho iminyururu yari iri ku maboko yawe. Ushobora kwireba uti ko ntaboshe ariko Yesu yabibonye aravuze ngo akimara kukubaho ukabishaka kwa mugendana mukagerana i Babuloni ngo uze mugenda azakugirira neza. Ariko aravuze ngo nutabishaka niko ijambo rivuze nta gahato gahari ugira gute urorere. Igihugu cyose kiri imbere yawe aho ubona habariho hakubonereye abari huja. Ariko reka mvuge ushobora kuba uri hano uri umudiyakoni ariko hari iminyururu iri kuboshe.
ushobora kububashwe uri umudiyakoni, ushobora kubashwa uri umuriri, ushobora kububashwa uri umunyamasengesho, ushobora kububashwa n'umunyururu w'uburwayi, ushobora kubashwa n'umunyururu w'ubushomeri, ushobora kubashwa n'iminyururu yo kwangwa n'umuryango, ushobora kubashwa n'umunyururu wo kudepoza ukabura akazi, ushobora iminyururu ibasha abantu ni myinshi, ariko Yesu aravuze ngo arakubohoye. Haleluya. Yarangije kugukuraho iminyururu, kumukorera n'ubushake bwawe nta gahato gahari. Nakurikiye Yesu amajije kumbohora iyo minyururu y'ubusinzi n'ubusambanyi, mukurikiye angirira neza, anyubakira urugo ndi umugore w'umugabo umugo ntiyambahoyera, gendana na Yesu azakugirira neza. Ariko utabishaka rorere nta gahato gahari, gukorera Imana n'ubushake bwawe. Hari 2007 bitarapfa kamera bayari, nta kintu byabwira Imana utayikoreye. Ubusa uyu munsi nje sindi kuyikorera, kandi bitangaza bizaba bitatu mu ijuru: kwiburayo, kwibonayo, kubona yuko utatekerezaga. Bizagutungura indaya nkanje, umuntu nkanje wari indaya ngutanze ijuru. Biragoye, birababaje kuba warasenze amanywa, kuba warasenze ijoro, ariko ukazabwirwa rya jambo ngo mva imbere. Sinigeze kukumenya. Yesu abagirire neza. Ndumva rero Imana yari yansize ku mutima ubu buhamya n'aya magambo. Nubwo umuyobozi yarambwiye ati hari ubuhamya bwo kwa pasiteri dushaka kuduha, Mwuka w'Imana yambwiye ngo nimfungire aha, nabivuze gusa mu ncamake mvuga ko ari ubwoko butarogeka, mvuga ukuntu ubu ndi guhanura uko nategetswe pe, kandi nzagaruka ahangaha, nzagaruka mbutange, mbabwire neza ubu Imana yambwiye ngo nimfungire aho. Nababwiye ko imbaraga z'Imana zamfatiyeyo. Pasiteri Imana yamugita umurozi, hayo undi murozi misiyo itariko saa cyenda ndagufatira umurozi, nafatiweyo nambara ubusa guhera saa cyenda n'igice z'ijoro ngeza saa moya z'igitondo, misi n'umugenzi bambona ubwambure, ntawe uzapfata mwaye naramwaye. Ariko nari nziza umukozi w'Imana, nzagaruka mbabwira uko amakuru yari yayabonye, ariko yari yayakuye mu gusenga. Yari ari mu iteraniro nk'uko uyu munsi twasenze, umuhanuzi ahanura avuga ibyo twapanze kandi adahari. Imana iravuganaga ntago ivuga. Nzagaruka mbivuge rero, Imana yarimbwiye ngo nimfungire aha, nsengere muri iri jambo ry'uko ibohoye abantu, ibakuyeho iminyururu, niyo kurogwa iyikuyeho, niyo ubushomeri iyikuyeho, niyo amadeni iyikuyeho, niyo kwangwa n'imiryango iyikuyeho. Iravuze ngo nimuze mugendanije kubagirira neza, gendana na Yesu azakugirira neza. Muririmbyi 400 yavuze ngo muri izo si zombi niyihuhisemo, iyi si zashonga niyo uzahamamo. Avuga ururembo rwera n'ibirimo byose, avuga ukuntu udakijijwe atazagerayo, ndumva nta kindi nakongeraho, avuga ukuntu azazwa hanze hamwe na Satani. Hari birashoboka ko abantu bari bavuze bati turabukeneye, n'uwo muroza atinye, nagatinyishwa n'ibyo Imana yankoresheje, azatinyishwa n'ibyo ari gukora. Kandi mbere yo kukurondora ngo ngutunge urutoki ufite umurondozi umutima wawe, ubu nshobora kukubwira ngo ngwino wihane, bakavuga bati ni igitugu Penina yasizeho. Nubwo Yesu yatinda, arambwiye ngo nintangaze ngo urupfu n'ibyago ntabwo bitinze ku buzima bwawe. Yesu atugirire neza. Reka dusome gutegeka kwa 2:28. Iri jambo naryo ndisengeremo. Ndabasengera Imana ibakureho iminyururu y'ubushomeri, ndabasengera Imana ibakureho iminyururu y'uburwayi. Sinicara tudasenze. Gutegeka kwa 2:28. Ndumva ariko umwuka mbwiye urahagera, dusomera ahereye ku murongo wa mbere. Arega abantu b'iki gihe bakeneye n'ijambo ry'Imana. Amen. Abantu bari inyuma muri kumva, yongera ijwi. We. Manishimwe. We. Manishimwe. We.
we we amina numwumvira amina kumubera amina yego yego amina irekeraho andi magambo turavuga simbuka aja ku murongo wa 15 hano reka nsobanure yarari kuvuga umuntu uzagira umwete wo kumvira uwiteka uzagira umwete wo kwitondera amategeko ye ijambo riravuze ngo azagira umugisha mu murimo azagira umugisha mu mudugudu azagira umugisha mu rubyaro azagira umugisha mu byagerageza gukora hazagira umugisha igitenga avugiramo hazagira umugisha kororoka kw'inkazi azagira umugisha mu byazagerageza gukora niwumvira uwiteka umugisha uzakuzaho ababisha bazaguhagurukira baciye mu nzira imwe ibatatanyirize mu nzira zirindwi niwumvira uwiteka ariko 15 mwumva uko ijambo ryongeye kuvuga ariko nutumvira uwiteka imana yawe ungiye kujya nsubiramo ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose agutegetse uyu munsi iyi mivumo izakuzaho mu gihe abandi bazayumvira bazagira umugisha umva imivumo izakuzaho iyi mivumo yose ugiye kuyumva inyuma izakuzaho ikugereho nutumvira uwiteka uzaba ikivume mu mudugudu uzavumwa mu mirima hazavumwa igitenga cyawe n'icibuvugiramo hazavumwa imbuto zo mu nda yawe n'abana bawe nutumvira uwiteka n'imyaka yo ku butaka bwawe izavumwa no kwororoka kw'inka zawe soma neza n'uko imikumbi yawe nutumvira uwiteka bizavumwa komeza uzavumwa mu majya no mu maza n'amagambo akomeye uwiteka azakoherereza umuvuma nutamwumvira no guhagarika umutima uzi guhagarika umutima ubyohererejwe n'uwiteka komeza umva azakoherereza umuvuma no guhagarika umutima no kubwirwa ibyago gusa bizaza mbese muri make mu gihe abandi babahanurira ibyiza weho n'ibyago gusa komeza uzavumwa mu byo uzagerageza gukora byose nutumvira uwiteka kugeza igihe uzarimbukira akomeza uzamarwa vuba azaguhora ibya bikomeye wakoze byo kumwimura iri jambo riziye abantu bagiye mu bapfumu riziye abantu bisize imiti riziye abantu baciye inyuma abagabo babo iri jambo riziye kubera icya wakoze cyo kwimura uwiteka uzi ko ari imana ikomeye warangiza ukiringira abandi utiringiye imana agiye kukoherereza guhagarika umutima uragira ngo biroroshe azaguteza mu gigita kuvaho icyamukisubiraho azageza ahantu azagutsembera soma neza ariko nshuti gumamo kandi azagukurikirana kugeza mu gihugu uzajyanwamo guhindura uwiteka azaguteza urushogobo urusogobo ni indwara imunga amagufa ukababara ahantu hose nutamwumvira azaguteza indwara bita urushogobo azaguteza urushogobo n'ubuganga n'ugukenera kwihagarika kandi igihe kitageze azagutera ububyimba bwa kumuriro nutamwumvira ugakomeza gusambana no gusinda na kuroga n'ibindi biteye isoni agiye kukoherereza ububyimba bwa kumuriro aho uzaba urwara ntuhambaze agiye kukoherereza icyokere cy'inkinikira n'amapfa abandi bari kurya ugiye gusonza nutumvira uwiteka imana yawe agiye kukoherereza kuma agiye kukoherereza uruhumbu n'ibintu bikomeye uruhumbu ni uko no kunuka wanukira abantu uruhumbu ni ikintu kibi komera ibyo bintu nutumvira uwiteka ngo bizakomeka bigeze aho uzagira gute uzarimbukira komeza imivumo izaza ku bantu bumwe
iri juru ryo hejuru y'umutwe n'utumvira uwiteka ibintu byose yavuze n'utamwumvira bizakubaho ngo rizahinduka ikiyemwe umuringa ubu takuhagaze aho uzajya ugenda wumve n'icumu ukandagira bikujombe kandi abandi bari kugenda neza n'utumvira uwiteka imana yawe mucimba cimvura uwiteka azasuka mu gihugu cyawe umukungugu ni ukuvuga ngo abandi imvura igwa mu mirima bakeza wowe uzajya ugenda usange n'umukungugu utumuka kandi abandi babonye imvura ibyo bintu bizava mu ijuru bikugweho bizageza aho uzarimbukira akomeza uwiteka nutamwumvira azatuma uneshwa n'ababisha bawe mu gihe abandi twebwe abazumvira uwiteka ababisha bazaneshezwa imbere ariko wowe uzaneshwa nabo bazagushira imbere uzaca mu nzira imwe usanganiye ababisha nurangiza ubahunga uciye mu nzira zirindwi ubwo ni ukuvuga ngo uzabura amahoro unyure hano wumve biranze unyure aha ubagwamo ubagwamo uzabasanganira mu nzira zirindwi ababisha uzabagwamo naho uzajya ngo ugire amahoro yewe wagurisha ibyawe ukurira indege topayini mando umva bazaguteragirana na viza bayikwima ku munota wa nyuma wacapanye uzagera mu bihugu uteragiranwe n'utumvira uwiteka imana yawe aka ni akanwa k'uwiteka kari kubivuga komeza abami bamwe isi bazaguteragirana kabe nubwo waba ufite igikundiro n'utumvira uwiteka kizakuvaho baguteragirana nuvuga n'ikibazo ufite kwa perezida nawe akubwira ati byawe shi ahantu hose uzateragiranwa uzaba inyama z'ibisiga zose n'inyamaswa zo mu ishyamba ntawe uzabyirukana ni ukuvuga ngo igikona cyakudobaramo ijisho imbwa yazikakuruma yaba ikingiye yaba idakingiye nta muntu uzirukana ibyago imana igiye kukoherereza n'utayumvira ariko turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe abwirwa benshi akumva kandi ubu hari abantu aya magambo ari guca mu gutwi kumwe agahinguka mukundi ndi guhanura mu izina rya yesu ariyo mpamvu ntatanze ubuhamya bwo kwa pasiteri ahubwo nkaba mvuze ijambo komeza uwiteka ibi bintu uko bikomeye azaguteza ibishute nk'iby'abanyagiputa uhera iminota isize avuga ibyago azaguteza nutamwumvira ubundi nuburamo bibiri nutaburamo kimwe ntuzaburamo bibiri nutaburamo bibiri ntuzaburamo bitatu kandi ibikomeye bizakuzaho owe ayiwe subiramo aho hantu ngo uhite kazaguteza iki uwiteka azaguteza ibishute nk'iby'abanyegiputa no kuzana amagara ni ukujya muri wese ugiye kwituma amagara yawe agasohoka azaguteza ubuhumyi komeza nta muntu uzabikuvura ubwo abandi bavurwa nta muntu uzakuvura iyi ndwara ariko turi kumwe nanga ntabwo turi kumwe mana y'amahoro itugirire neza komeza azaguteza ibisazi ibyo azaguteza ntutumva azaguteza ibisazi azaguteza ubuhumyi azaguteza ubuhungetwe kujya ugenda usinzira ku manywa uzakabakaba ku manywa y'ihangu kandi utari impumyi ariko uzaba wahumye kuko uwiteka azaba yagusutseho ibyago uzakabakaba ku manywa y'ihangu kuko impumyi kabakaba iri mu mwijima nta kubakwa kwiza uzagira yemwe abantu batazumvira uwiteka iri kwirahira ngo nta kubakwa kwiza uzigera ugira ntuzacuruza ngo wunguke ntuzahinga ngo weze nutumvira uwiteka azakoherereza ibyago birimo ubushute birimo ibiheri birimo guhungetwa birimo kuzana amagara niko ijambo ritubwiye ririmo gukabakaba ku manywa ntuzagira ukubakwa kwiza uzavumwa mu byo uzagerageza gukora komeza hari aho tugiye gusenga ni nabinsa n'uwo wabyaye n'uwo washatse n'aho utuye n'utumvira uwiteka ngo uzagirirwa inabi gusa uzanyagwa iteka ibyawe babinyaga yaba imirima yaba amazu nta muntu uzagutabara n'utumvira uwiteka uzasaba umugeni we wa musore utazumvira uwiteka wa musigaba we uzasabira umuhungu wawe umugeni kuko utumvira uwiteka undamurongore waramutanzeho n'inkwano si ikibazo se data twese atugirire neza komeza uzatera umuzabibu ntuzarya imbuto zawe
uzubaka inzu ntuzayitahamo nutumvira Uwiteka ariko abantu bari mu byo babahinzemo bari guhinda bumva ko nta kindi bakora bibereye mu munyenga bari muri business batarumviye Uwiteka irimo kuvuga ngo n'inzu bazazubaka ariko ntibazazibamo iriko ngo bazatera umuzabibu ariko ntibazarya imbuto ariko murumva ibintu Imana iri kuvuga ko bikomeye nutumvira Uwiteka ibi byose bizakugeraho komeza inka yawe wiguriye amafaranga bazayifata bayibagire ku musozi ntuzaryaho n'inyama niko ijambo ritubwiye indogobe yawe nutumvira Uwiteka niyo uzaba hari aho wagiye ukagirirwa umugisha wo gutunga indogobe iri jambo nzarivuga mu Rwanda no hanze izanyagirwa ku gasozi ntawe uzayikomora intama zawe wiguriye wiragiriye zizi kuri sebuja zizahabwa ababisha bawe ibintu birakomeye abahungu bawe n'abakobwa bawe bazahabwa irindi shanga murandambiwe nshuti yo Imana itugirire neza amaso yawe azareba ibyo byose azahera ari kuzabuzize kuko utumviye Uwiteka Imana azamara azananirwa no gukumbura abahungu we n'abakobwa be bahawe irindi shanga arebeyo aho bari ubakumbura umunsi wire kandi utarajyayo ngo babaguhe warabibyariye nutumvira Uwiteka Imana nabo wabyaye uzabanyagwa nta kintu uzashobora gukora Imana yamahoro itugirire neza yicarire iri ni ryo jambo Imana isize ku mutima nabahaye ubuhamya maze igihe kirekire nanga kinini mpagaze imbere yanyu nabahaye ubuhamya bw'ukuntu nari indaya nari umurozi nari igisambo narogaga amaguru nkaroga gatuza nkaroga ibitugu ariko uyu munsi ndababwira ngo nari umudandaza amagara ndi umudandaza butumwa dusomye ijambo ry'Imana rivuze ngo uyu munsi ndakubohora Yeremiya ibice 44 kugeza gatanu ngo kuraho iminyururu rirakubwiye ngo nubishaka kugendana na Yesu azakugirira neza ariko ngo nutabishaka urorere turagarutse gutegeka kwa kabiri 28 murongo wa mbere ijambo ritubwiye ngo nugire umwete wo kumvira Uwiteka nuwo kwitondera amategeko agutegeka uyu munsi ngo azagusumbisha amahanga umugisha uzakuzaho uzagira umugisha mu byo ugerageza gukora mu mirima icibuvugiramo kororoka kw'inka zawe azaguha umugisha uko imikumbi yawe abana bawe azabaha umugisha ababisha uzabanesha niwumvira Uwiteka ariko kuri 15 haravuguruje aravuga ngo ariko nutagira umwete wo kumvira Uwiteka ntiwitondera amategeko agutegeka nta mugisha ahubwo ngo umuvumo uzakuzaho siko mwabyumvishe uzavumwa mu mirima uzavumwa mu mudugudu uzavumwa mu byo ugerageza gukora hazavumwa imbuto zo mu nda yawe hazavumwa izo ku butaka ngo hazavumwa kororoka kw'inka zawe hazavumwa igitenga cyawe n'icibuvugiramo Uwiteka ngo nutamwumvira azaguteza uruhumbu azaguteza guhumbu azaguteza ububyimba bwa kumuriro azaguteza kuzana amagara azaguteza guhungetwa ngo nutamwumvira uzasaba umugeni abandi bamurongore uzatera imbuto ntuzarya umuzabibu inka yawe bazayibaga ntubona inyama avuze amagambo akomeye ariko icyampa ukaba kuri uyu mwanya wabumvira Uwiteka umugisha ukakuzaho tugiye gusenga Imana nta muntu urukumva atsinzwe si muri iyi minsi utaritondeye amategeko y'Uwiteka nta muntu urukumva hari ibyo Imana yamuvuze yamugaye ukaba urukumva muri aba bazagirirwa umugisha waba urimo ariko hakaba hari uko utayumviye wahaguruka tugasengana Imana waba uri hano wararorongotanye ariko imivumo ni myinshi wumvishe imivumo ishobora kuba ibaye myinshi cyane niwumvira Uwiteka ariko umugisha ukazakuzaho nawo nta muntu wumva atsinzwe ngo ahaguruke dusenge ndamaze nsengera bihani nimara gusengera bihanye ndasengera abafite ibyifuzo bitandukanye uburwayi n'ibindi reka tumanze dukira ibyaha si byo Yesu ashimwe muranyanze se kubera mvuze ko tugiye kwihana bibirambira ngo nitwibwira ko nta caha dufite tuzaba twishutse rwose ukuri kuzaba kutari muri twe Yesu ashimwe cyane ntabumva abatsinzwe ngo bahaguruke twisengere ariko yego rata Yesu abaha umugisha iyo amazi yihindurizaga wabanzaga kujyamo yakiraga indwara ye iyo ari yo yose ibyo mwakoze ibyo mwasuzuguyeho Imana mwumvise ariko kugira ngo uyu muvumo utabazaho murahagurutse nanjye ngiye kubasabira imbabazi Yakobo 5:16 ijambo riravuga ngo twature ibyaha byacu kugira ngo dukizwe kandi dusabirane uyu muntu rero wanze guhaguruka kandi nawe mu b'Imana yagaye arimo reka mbabwire ngo izi ndwara zose mwumvishe zizamwomeka Mana data wa twese wo mu ijuru Imana y'imbabazi Imana y'ibambe Imana itinda kurakara
Imana ifite kugira neza muwo wapfiriye aba bantu bawe barimo barahagurutse Kristo basanze batarakumviye basanze bataritondeye amategeko yawe kumanywana nijoro basanze barakubangikanyije nanje narinda hangana tanzu buhamya nasomye ijambo nahantu yuko nategetswe aba bantu baratsinzwe bagurutse kumaguru yababiri bararebye baracumura Kristo baratekereje baracumura nabanyaminwa banduye mana bababarira ababagabo babarira ababyeyi abasore bahagurutse abakobwa bababarire amaraso yawe nabeze nagende mu mitsi nagende mu magufa nagende mu nyama nagende mu misokoro mu izina rya Yesu muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo uwiteka umucamanza ngiyambonye hamaraso ntaga ducira urubanza rubi ahubwo atwita abakiranutsi reka aba bantu babone hamaraso abasambanye ubeze abaciye inyuma abagabo babo beze abibyu beze abarica 10 turu beze abarebye pornografu beze abikinishije ubeze mu izina rya Yesu umuntu wese uko yacumuye nsabye imbabazi ngo zimubonekeho urakoze kukubyumvishe jambo ritubwiye abazakumvira uko umugisha uzabazaho riyongera iravuguruje ngo utazakumvira kumuvuma uzamuza ukamugeraho reka be kubona umuvumo ahubwo bahabwa umugisha nawe urakoze kukubyumvise urakoze kukuba bari abantu mana ngo impumyi warayihumuye umajije kuyihama garigeze bugufi bwawe ngo arayibajije ngo urashaka ko nkugirira nte ni ruka 45 irakubwira ngo ndashaka guhumuka urayibwira ngo nihumuke kwizera kwayo kurayikijije iyi mpumyi yarahumutse reka abantu bahumure mu buryo bw'umwuka bagukurikira bakuzi bagukurikira bakureba mana bagira icifuzo cyangwa gukorera batarebye ku ruhande mbasabiye kunesha nk'uko wanesheje mbasaba imbaraga z'ivisiyoni mbasaba gutabarwa guturutse ahera ku sengero basaba icyo umutima wawe wifuza ubarwanirire uhiga ibibahiga urwane nibibarwanya wendi gabano niniri wagurukira kubatabara ushingura icumu munagara kubera ko bihanye wimimira ibibagenza inzira z'ibyabahagurukiye uzihindura ubunyereri inzira z'ibigenza ubwoko uzihindura umwijima inzoba abanzi babacukurira abari bo bazigwamo kandi ubahe kwihanira kureka ntibihane foromire bakora ibyo ushaka bayoborwe n'umwuka ntibazongera gukora icyaha batazabona ishano ishano riruti ya mbere urakoze kukuba babariye dukomye amashe tuvugije impundu cyo ayiro nice mu izina rya Yesu amen nimwakira imbabazi z'Imana nimwakira imbaraga abantu barwaye ari bwa burwaye bwo mu maguru yaba ari wehe uri hano ari wowe wasize mu rugo ari wowe guhaye icifuzo abafite ikibazo c'amaguru amavi mu nda yo hasi umugongo nkuko nabivuze igifu ntago nabivuze hari n'uburyo narogaga abantu igifu nkagitonga amagambo kigapfuka ubwoye umuntu urwaye igifu yumva ko kirenze na wahaguruke n'umugongo n'agatuza n'ibitugu n'umutwe n'amaso n'amenyo mbese uburwayi bwose wumva ko mu byo navuze birashoboka ko nawe wahuye na peni na wakera ukaba wumva Yesu yahageze wahaguruke dusengane Imana wizere kuko kwizera kurarema nje kuvuga nuko anje ariko guhindura nuko Imana ndumva tugiye gusengera ubu burwayi uri data wa twese mwiza umuririmbyi yaravuze ngo uzintege nke zacu ujye dukuya kuya ngo kugira ngo turinde Satani mpamagaye ikiganza cawe cya kindi wakojeje kuri nyirabukwa Petero arwaye ubuganga agakira iki kiganza nikibakoreho mpamagaye farumasi ya mu ijuru irimo urushinge rutaryana irimo ikinini kidasharira niyururukire kubavura mpamagaye amaraso yawe nagende mu mitsi nagende mu magufa nagende mu nyama nagende mu misokoro anagaraho gupfira ahubwo naho gukirira hari abantu bivuje birabayobera ariko mbasabi gukira baramutse bapfuye ibituro ntibyagushima ariko bakize ubu burwayi bagushima baramutse baryamye ku bitaro barwaye ibitanda baryamyeho ntibyagushima ariko bakijije bagushima uracari ya mana ivuga bikaba rero yategeka bigakomera abarwaye amaguru nibakire abarwaye umugongo nibakire abarwaye mu nda yo hasi nibakire abababara gatuza n'ibitugu nibakire abarwaye umutwe nibakire abababara mu matwi nibakire nirukanye imyuka mibi nirukanye uburwayi bw'umutwe nirukanye kanseri nirukanye ubumuga ndakunetararije wambaraga mbiwe itera abantu uburwayi ndakwirukanye wa mwuka we uteye abantu ubumuga tepu
katika jina la Yesu. Reka abantu bakire gukira, reka abantu bakire amahoro, reka abantu bakire ihumure. Mana turabizi yuko baramutse bivuje amafaranga agashira, ibyo byabinyatsi bahagarika umutima, ariko reka kakanya bakire gukira. Nyemerera muri iri teraniro ubwo ukijije aba barwayi, unyishurire aba bantu amadeni, abafite amadeni ubishurire, abo bashomye ubishurize. Nsenze muri rusange ingo zisenyutse uzubake, abacuruzaga ntibunguke bunguke mu izina rya Yesu. Abana babuze ubwenge nibabubone mu izina rya Yesu. Abashomeri nubaha akazi mu izina rya Yesu. Mana waravuze ngo nidusaba tuzahabwa, waravuze ngo nidushaka tuzabona, kandi nidukomanga ku rugi tuzakingurirwa. Nanje nsenze muri iri sengesho rirerire kugira ngo umuntu wese wageze aha uko yaje ateye kuba ariko ataha mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri ubakorera imirimo n'ibitangaza. Urakoze rero abagore batwite bakuru uyu mudugudu, abari hano n'abatari hano, ndabasengeye uzatanga imi inja nzima, nirukanye daimoni ukuramo inda mu izina rya Yesu. Ndakwirukanye wa mwuka we, reka bazabyare neza, reka amabere yabo azonse hatajemo kanseri, reka imigongo yabo izaheke, reka ibibero byabo bizakikire. Nsenge ingumba ziri hano n'abandi bazanye ibyifuzo, ingumba zizaheke, ibibero bizakikire, inda zizatwite. Nsenge abakobwa bagumiwe kugira ngo nabo bazingure, ubakureho imbaraga mbi, sire bonevo ubaka ingwa Kristo. Mana ndasenze warambwiye ngo nzasabira umugisha bazawubona, amakorarire kuyahubumwe, uyu mudugudu ushigikire. Mana hano ku mugomero hari icyo wambwiye isaha ya saa cyenda, urambwira ngo uraje kugira utambuke wigaragaze kuko wahageze. Nyemere ruhindura ibyanze guhinduka, ujye uhindura amateka abantu bagahindura amagambo, ushire ubumwe mu baririmbyi, ubahe kubisanga n'ingwayi, ubarindiye kuva bicakubiri, ubarindiye byabatandukanya, reka baririmbe bibarimo. Mateo 25 ijambo ryavuze ku bakobwa 10 rivuga kuri 5 b'abanyabwenge na 5 b'abapfu. Ubahe kuba abakobwa 5 b'abanyabwenge. Kandi 13 harambwiye ngo abantu tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Urakoze kukuri mwiza, urakoze ku muntu wese umurengeye. Reka abantu bakwikomejeho, mbasabiye inkweto mu rugendo, mbasabiye inkoni mu bunyereri, mbasabiye inkota y'ijambo, mbasabiye imyambaro y'uruga. Mwarimu wo kuri uyu mudugudu mushigikire, abayobozi bahawova bakagera, ubambika imbaraga, ubaha amaso abona mu izina rya Yesu. Aho abandi baburiye bo bazajya bahabonera, ibikomeye bije abakwikomejeho buzajya ubarinda. Abana batonda basengeye, ubarinda uburwayi bw'amayobera, ubarinda ibyorezo. Nsengeye iki gihugu, abakomeye n'aboroheje, nsengeye abayobozi guhera kuri nyumba 10 kugeza kuri perezida wacu wa Repubulika. Utanga ubwenge buturutse mu ijuru, Mana umuhe kuyobora abantu bawe nk'uko wabamuhaye. Kandi ndasenze ngo natwe abayoborwa uduhe kumva no kumvira, ubikorere umukuru n'umuto, utegeke byose bikumvire. Mana ndatujeho ntutuze, ndacecetse wowe ntuceceke. Mana ndasenze ngo ubu buhamya iri jambo bye guca mu gutwi kumwe ngo bihinguke mu kundi, ahubwo bishinga imizi mu mitima, bizababera impamba, bizababera urwego n'agakiza kazabageza mu bwami bwawe. Urakoze kukubyumvishe, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu, cyubahiro nice mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nabahereza umugisha, mwakire kubabarirwa ibyaha, mwakire gukira indwara, mwakire ibisubizo by'ibibazo mu izina rya Yesu. None icyo ngusabye.